Baramutse mwiriwe muraho ngibasuhuza nitwa Ingabire Pacifique ndi muri Canada ndakijijwe ndanezerewe cyane uyu munsi ko tugiye kuganira ndanezerewe no kuba turi kumwe n'abatumirwa bacu banyarwanda banyarwandakazi mutwumva abarundi abumva runo rurimi n'abazatwumva turabakiriye karibu tuganire tugire icyo twunguka tugire icyo tugeraho kugira ngo tubashe kuvana bavandimwe mu makuba karibu rero abatumirwa bacu namwe nimusuhuze abantu kugira ngo dutangire ikiganiro Muzehe Matata Joseph turagusabye ngo usuhuze abantu noneho dukomeze ye ndabashuje mwese aho turi kumwe Pacifique Bonheur Tarsisi n'abari kuri chat n'abari ku buhanga bw'ibyuma bose turabashuje mbone umwanya wo gusuhuza n'abakunzi ba radio televiziyo isi n'ijuru murakoze Bonheur karibu namwe muso nibwira abatekuno murakoze Pacifique ndabasuhuje cyane nimukomere ndasuhuza Muzehe wacu Matata ndasuhuza kandi bwana Tarsisi mukomere cyane ndasuhuza abadukurikiye bose haba ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se abazadukurikira kandi nishimiye kubana namwe ikiganiro cyiza murakoze Tarsisi musuhuza abadukurikiye murakoze Pacifique ndabasuhuje suhuje abo duhuriye muri kino kiganiro Muzehe Joseph Matata suhuje Bonheur ndasuhuza kandi abadukurikiye ndasuhuza n'abanyarwanda bose aho baherereye abagumva kino kiganiro n'abazacyumva mu minsi iri imbere kandi nizeye ko turagira n'ikiganiro cyiza murakoze Tarsisi mugifite ijambo mwasenga Imana kugira ngo tugire ikiganiro cyiza murakoze reka tujye imbere y'Imana turagushimye mwami Imana kuko uri Imana ikiranuka waturinze utumye tugera muri aya masaha wemeye ko tuza muri iki kiganiro izina ryawe rihabwa icyubahiro nuko rero mwami Imana tukweretse ibyo tugiye kuvuga turakwinginze kugira ngo ubane natwe kugira ngo ube mu kanwa kacu amagambo dusohora abe ayo kuguhesha icyubahiro kandi abe ayo kubaka abatwumva ngaho bana natwe ufashe abadukurikiye gusobanukirwa no kuba hamwe natwe kahigaragaze kandi umwuka wawe abane natwe umwuka wawe duhe ubushobozi kandi abe iruhande rwacu kugira ngo aturinde imbaraga zawe ingabo zawe zitugote gaho ngwino ubane natwe kugira ngo ibyo dukora byose n'ibyo tuvuga byose biguheshe icyubahiro byose tubisabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen murakoze cyane banyarwanda banyarwandakazi mudukurikiye nshuti z'u Rwanda turimo tureba twabonye izingiro ry'ibikomere ubona mu Rwanda ubona bitwugarije dusanga rwose pe nuko tutabireba ariko n'Imana yabitweretse mu gitabo cyayo imigani gatandatu ndahera ku murongo wa 16
haravuga ngo hari ibintu bitandatu ndetse birindwi Uwiteka yanga bimubera ikizira. Agati amaso y'ubwibone, ururimi rubeshya, amaboko avusha amaraso y'utari urubanza, umutima ugambirira ibibi, amaguru yihutira kugira urugomo, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma nuteranya abavandimwe. Mwumvise twatangije indirimbo y'umuhanzi Rugamba Spiriani, nawe yarabirebaga akabigira, ukabona wa mugani ubwo bikagenda, we hariya yavugaga inda nini akakwereka banyarwanda banyarwandakazi abantu barimo batwumva. Hari umuntu wavuze ati iki gihe tugezemo ni igihe cy'ubutabazi, nta nubwo ari igihe cya politike, ntabwo ari igihe cy'amadini, ntabwo ari igihe cy'umuntu uwo ari wese, ni igihe cy'ubutabazi kubera ibintu birimo bibera mu Rwanda. Mbone waba ufite iriya mesaje tubye tugende twerekana ibintu, iriya mesaje yerekana ukuntu bishe umuryango wa Rufayeli, niba utawufite uhita umbwira mpite nyikoherereza uyisomera abantu kugira ngo tugire icyo tuyivugaho, cyane tubwire aba bantu bicishije abavandimwe babo, bicishije abaturanyi babo, barimo babikomeza, barimo bajya kugota kwa Rwigara, aba bantu barimo bagota kwa Rwigara, aba bantu babwiye ngo bajye gucukura imyobo, tugire icyo tubivugaho, tugire icyo dukiza igihe gisa nk'iki ngiki. Aba bantu bahawe gushinja kugira ngo bashinje Gerard uraye neza, waba uyifite iyo mesaje cyangwa nyikoherereza? Ndahita nyikoherereza ya inyoherereza inyoherereza. Bose banyarwanda banyarwandakazi, ibyo tuba tuvuga turimo tuvuga tu abantu benshi baravuga ngo ntabwo muri muri politiki, ariko iyo bakubwiye ngo ujye gucukura iriya myobo, iyo bakubwiye ngo ngwino baguhe akawunga ujye ngiyo rero ndumva nyibonye. Hello, nuyibonye ngaho itusomere. Okay, baratubwira bati uko twishe umuryango w'abantu icyenda none amaso yabo akaba akomeje kumbuza amahoro. Bavandimwe Banyakirehe, by'umwihariko abo mu muryango wa Rafayeli, Abanyakibungo n'Abanyarwanda mwese muri rusange, mbasabye imbabazi kubera uruhare rwanjye mu kumena amaraso atari urubanza. Nitwa Bagambana Jean, ndi umugabo wubatse ufite umuryango, nkomoka mu karere ka Kirehe mu cyahoze ari komine Rusumo. Nagize uruhare mu mugambi mubisha wo kwica abantu barimo umuryango w'umucuruzi Rufayire wari uhungutse avuye mu nkambi muri Tanzania, nk'uko mubizi nyuma y'intambara yabaye hano mu Rwanda, bamwe mu batutsi twari ducitse ku icumu twaranzwe no kwihorera ku miryango y'Abahutu, rimwe na rimwe tugahuza urwango rwacu bwite n'abatwiciye n'uwo twanze tukamwita interahamwe, tubizi neza ko nta bwicanyi bakoze cyangwa ngo batugirire nabi, gusa kuko ari bwo buryo bwari bugezweho bwaduhaga gukorera umuntu uwo ari we wese ibyo dushaka. Inama yose yo kwica Rafayire twayikoreye ku musaza wigahara witwaga Rurabaye, akaba yari umucuruzi abaye akiriho, akazasoma ubuhamya bwanjye azabyibuka. Twanywaga byeri za Amusteri y'Indundi izwi ku izina rya Mututsikazi, ariko uyu nyirakabare ari we Rurabaye we ntabyo yari azi, we yari icururizaga gusa. Iyo nama twacuriyemo umugambi mubisha
nari kumwe n'umucuruzi mugenzi wanjye ari we rwahura warutuwe nganda nk'abatutsi b'abacikacumu twari dufite ijambo twaramugambaniye kuko nta genocide yakoze ariko nk'umuntu wari ukunzwe n'abaturage muri kariya karere k'iwacu twumvaga ko aje agacuruza akadukirana kuko abahutu bene wabo nta wundi bari kugurira. Umugambi wacu wemejwe n'umugabo witwa Ntambuko wari utuye Igahara ahitwa mu Rukandagira, yemeza ko ngo amuzi neza ngo yari mubyara uwahoze ari Perezida Habyarimana Juvenal, kuko yatubwiraga ngo nitutamwikiza azasanga abacengezi bene wabo barwanaga ku Gisenyi, Ruhengeri na za Nyabikenke. Njyewe bagambana na Rwahura twahaye ikiraka Ntambuko na Karinganire ko aribo bakwica umuryango wose wa Rafayeli, bityo nabo batubwira ko bavugana n'umusirikari wari uyoboye ingabo muri ako gace witwaga Lieutenant Ruharaza, abaha abasirikari babiri barajyana ngo nihagira utabara bamurase. Bababoheye amaboko inyuma batangira kubakerera amajosi umwe umwe maze bose barabarangiza. Abo twahaye akazi bakarangije twarishimye tuha amafaranga twari twabemereye. Batubwiye ko Muzehe Raphael yabahaye amafaranga barayanga, bamubwira ko ntayo bashaka ko ataruta ayacu twari twamuhaye. Bamaze kumwica batwaye inote gusa, bamena indobo y'ibiceri muri uwo muvu w'amaraso barigendera. Umwe muri abo basirikare yarambajije ati bari abasivile ntibazabivuga. Yavugaga Ntambuko na Karinganire na Rwahura, byatumye nabo bapangirwa baricwa umwe kuri umwe. Banyarwanda, kuva icyo gihe umutima wanjye uhora undya iyo ndi kubwiriza ngera mu bice bya Rwatonde, nkumva ibyakozwe byose kiriya gihe bingarutsemo nkabura amahoro, kugeza ubwo nshobora kumara iminota itatu ndyama sinsinzire ntibuka ko uwo musaza yari akunzwe hano iwacu hose. Nta heza h'umunyabyaha, ndabizi ko ubuhamya bwanjye buzagira abo bukomeretsa, ndetse byashoboka ko nabuzira, ariko naho byaba niteguye kugenda nsabye imbabazi abo nahemukiye bose kubera kubura ubumuntu. Ndakangurira abameze nkanjye bose ko mwakwikiranura n'abo mwahemukiye niba mukibafite, kuko njye ubu nabuze n'umwe ufitanye isano n'umuryango wa Muzehe Raphael ngo ambabarire kuko twabatsembeye bose. Niyo urakoze cyane
Banyarwanda banyarwanda kazi ubu dushaka gusoma nk'ubu hamye kavuga tatu ibyo nibyo ni tract ariko ahanga turi kumwe n'abantu twese turabanyarwanda twanyuze ari umuntu umwe gato ariko turategura ryari usanga n'ubuzima bwacu tuvuga none uyu muntu yari uwo mu karere ka mu gice cya Kibungo tugize n'umugisha wo kuba turi kumwe na Muzehe Matata natwe tugenda tugira icyo tuvuga kuri iyi temoignage Muzehe Matata mwatubwira ibi birasa n'ukuri harimo kubiryoshya harimo kubigabanyaho mwabivugaho iki ende mwavugaho iki kuri ubu butumwa bw'uyu mutangabuhamya murakoze murakoze cyane kumbaza icyo kibazo ngira ngo ibyago twagize nuko igihugu cy'u Rwanda kiyobowe n'umukuru w'igihugu wijanditse mu bunyamaswa wijanditse mu bugizi bwa nabi bakiri Buganda kandi siwe wenyine kuko i Bugande bakagame n'abashyizeho perezida Museveni bamushyiraho ari umuntu ukomoka mu bwoko bw'abantu bakeya nkuko no mu Rwanda abatutsi bari bakeyegeranije ubungubu sinzi byarahindutse wenda abahutu bashobora kuba ari bo banyamuke ariko mu Bugande birumvikana ko abahima bo kwa Museveni bari bavuga ari 5% waza batanageraho urumva rero ko bafashe ubutegetsi ku ngufu bahotora abantu mu moko menshi anyuranye mu moko hirya no hino ku buryo ari ikibazo uko kimeze mu bibazo by'i Bugande niko abo bantu bavuye i Bugande baratakaje ubumuntu bakora kinyamaswa baburukira mu Rwanda bahera ibyumba bica abantu baramanuka urumva ko nk'uyu nguyu bavuga ko babisha bavuye muri Tanzania bavuye mu mwaka wa 1995 turangiye urumva ko harashize hafi imyaka 2 genocide irangiye impunzi zo muri Tanzania impunzi z'abahutu zo muri Tanzania bazicuye ku ngufu kimwe n'izo mu Rwanda kimwe nako n'izo muri Congo nazo ko bateye inkambi bakajya kwica abantu abarokotse bagataha noneho bakabagotera mu gihugu imbere bakagenda babica uruhongongo ari byo mwumvise by'intambara y'abacengezi ni ukuvuga rero ko uyu mugabo uvuga yuko amerewe n'abatagishobora gusinzira ni ukuvuga ko ubundi umuntu avuka ari umuntu mwiza kuko Imana yaremye umuntu mu ishusho ryawe niba rero Imana yakuremye mu ishusho ryawe ntabwo yakuremye muri inyamaswa kuko Imana si inyamaswa Imana ni urukundo Imana ni umuntu mbarangwa ni umuntu Imana ni ineza gusa ku buryo rero abantu muri wa mururumba wabo wa wundi uturuka mu cyaha uturuka kwa shitani uturuka ku mutima mubi uturuka ku mururumba uturuka mu kwifuza uturuka navuga mu kwikunda iyo mico yose ni ituma umuntu aba mubi ariko ubundi iyo ubona agahinja kose Kagame akiri agahinja ari umuntu mwiza nk'abandi bose ntawe yashaka kwicuritse ko nta n'imbaraga yari afite uruhinja nta mbaraga afite yo kugishya rwakora ariko uko yagiye aba umusore agenda yanduranya nigeze kuganira n'abagahima Gerali bavuga yuko ngo akiri no mu ishuri yajyaga arwana bakamukubita kuko nta mbaraga yagiraga urabona n'ubu ngubu nyine uko ameze n'ubugome gusa nibwo agira ariko mu kumbaraga ku makofe nta mbaraga yagira ariko agakunda no kwanduranya no gutiku ibyo rero byatumaga bamukubita none rero ngubu ya afite abagaride dokoro ni usigaye akubitisha abandi ni usigaye yicisha abandi agakora uko abyumvanye mwarabibonye ko na Rwigema bamuvuga bamushinja abasirikare be mu nkotanyi bamushinja ko arabikora ngero nkeka ko ikibazo uko kimeze iyo ufashe umuntu ukamwambura ubumuntu ukamusaba ko aba inyamaswa ubumuhahamuye uba nibyo bita mu Gifaransa ni transformer un monstre gufata umuntu warusanzwe ari umuntu muzima nk'abandi bose ukamuhindura inyamaswa mwarabibonye ko no muri FPR ari amahugurwa ibyo bita ingando z'abayobozi z'abakuru b'imidugudu ingando z'urubyiruko ziriya ngando niho babigishiriza ubunyamaswa kuko abagiye mu ngando barabakubita bahondagura bafata nabi bakabagaragura mu byondo bakabicisha amahwa harimo n'abapfa harimo n'ababurirwa irengero abo bantu bavayo baratakaje ubunyamaswa ibyo nigeze kubivuga rimwe sobanura igituma abayobozi kuri ubu butegetsi bwa FPR ari abagome gusa ukava mu majyaruguru ukajya mu majyepfo usanga abagitifu bica abantu babagambanira batagira impuhwe mwabonye abasaza n'abakecuru cyuma yajyaga agaragaza baba mu myobo ugasanga barabona umuntu uba mu mwobo bakashimishwa n'uko uwo muntu aba mu mwobo
nubwo bafite amikoro yo kugira icyo bamufasha ngera mbona ko ibintu byo guhamura ibintu byo guhindura abantu nyamaswa kuko iyo umuntu ari mubi abashaka ko abantu babwigana abashaka ko abantu nabo bakora nkawe nyekaro ko ari cyo kibazo ubutegetsi bw'u Rwanda bufite bashatse kugira ngo ushyireho ubutegetsi bw'igisuti ubutegetsi bw'ubugome ubutegetsi bw'amakofe ubutegetsi bwo kwambura nkabira urabona ukuntu barimo kwambura umuryango wa Rwigara nibirenze no kumushura wo ku isoko umuntu wo ku isoko niwe yarabanza akariburanga yagakora mu mfuko wawe ariko hari ari ni kumugaragaro bafite bafite inzego z'ubutabera zikaza zikiba izuba riva ku buryo abanyarwanda barumiwe muri macero na eranye ijambo buri abunyamaswa muri kibungo sino muri kibungo gusa barabikoze na hariya za kibuye abasesero barokotse bafashe impiri zabo bica abahutu barabamara numva se cyane ushonga mu bintu yandikaga mu mabarwa 700 yandikiye Kagame yamusobanuraga yuko abaturage barimo kumara abandi cyangwa se ko basirikare bafatanya n'abandi muri ubwo bugizi bwa nabi murakoze rero reka mpagarariye aho ngaho urakoze cyane Tarisisi wumvise buriya buhamya yampamya ko nkuko arimo abivuga bisa n'abantu benshi niye nama wagira abantu bashukwa n'ubu barimo bashukwa ko twabonye ko abagabo bakoreshwe kugira ngo bajye kuri tere batari bari mu nama iri hejuru yabaye bakoreshejwe kugira ngo bagende baba civile kugira ngo bagende bajye gukerera amajosi nyuma yaho baravuze ariko abantu bagiye kwica ntibazatuvamo nabo ngo baragiye barabica umwe kuri umwe wabivugaho iki uniyi nizihe nama wagira aba bantu bari hasi bajyana ngo nabadaso bajyana ngo bajye gucukura imyobo bajyana waba unihe nama ndega wabivugaho iki karibu tuguhaye iminota 5 cyangwa 7 rwose ugira iki kituvuga ko yisije yo kubeshya kubeshyerana kuvusha amaraso ni ibintu bikabije mu Rwanda urakoze murakoze Pacifique kuri icyo kibazo ibyo matata amaze kuvuga ni ibintu byabaye mu gihugu hose nta nubwo ari kuri kiriya gice ndahari twasomye nuko mu Rwanda abantu benshi bagiye barengwa kuri buri buryo kandi na nubu biracyakorwa mwagiye mubona imanza abantu bagenda bashorwamo mwabonye ukuntu babeshyera abantu ugasanga bafashe umuntu kubera ko yashinze ishyaka ngo yafashe umwana w'umukobwa ngo aramuviyora muri 2014 kandi turi muri 2021 ugasanga ko ibintu byo guhimbira abantu ibyaha no kubarenganya bakabangura ubuzima ari ibintu byagize umuco ikibabaje rero nuko abanyarwanda bamaze kwinjira mu uwo muco bakawumenyera bakabona ko ari ibintu bisanzwe bakaba babibamo nk'aho ari ubuzima busanzwe ntabwo ari aho honyine gusa tubisanga no mu manza zabaye za gacaca abantu bagiye bambuka ibyaha bamaze guhimbirwa ibyaha ko bakoze jenoside turabibona aho bagenda bashaka kwambura umuntu ibyo atunze bakamuhimbira ibyaha ngo yakoze jenoside cyangwa bakamugerekaho ko yakoze jenoside ni byinshi cyane tubona birenga n'umupaka bikagera no hanze iyo babonye nk'umuntu kubera ko uwo muntu yawe hari icyo ashaka kwigezaho bakabona yenda abayeho neza yarize bagashakisha abantu bo kumushinga ibyo atakoze mwagiye mubona birukanse kuri Padiri Munyeshyaka wese sirasi mwagiye mubona abo bagiye bavana hanze babahindiye amadosiye bamwe bataranabaye n'umwe batari bari no mu Rwanda ibyo biba imanza zigenda zibyerekana biriya byose nta kindi bigamije ni uburyo bwo kugira ngo bacecekeshe umuntu wese ushobora kuvuga bikize uwo badashaka hanyuma cyangwa se bikubire ibyiza byose by'igihugu kuko iyo babonye umuntu nkuriya wicururizaga bakavuga bati reka tumufate tumwice n'umuryango we kubera ko akunzwe n'abantu bakaba ariwe bagurira ejo azaturuta adusumbe nagira amafaranga menshi ibyo ni ibintu birangwa mu muco wa FPR kubera ko FPR ni abantu bafite ubwibone nk'uko twabibonye muri ya wa murongo wo mu migani 16 ni bwa bwibone ni kwa kwishyira hejuru ni ya maguru
agenda kuvusha maraso nibyo byose nibyo biranga FPR kubera ko FPR ubwo bwibone ifite ikoresha ibintu byose bishoboka kugira ngo igere kuri gahunda yo kuba yakwigwizaho umutungo wose w'igihugu kugira ngo abasigaye bose bayipfukamire abasigaye bose babo kwiramya kandi ikaba yifuza ko igihugu cyaturwamo nabishaka gusa abidashaka bakaba bagomba kwicwa bakava ku isi. Ikibigaragaramo rero ni ikihe isomo ririmo ni irihe isomo uriya muntu araritanga yarangiza aravuga ati mbabajwe nuko nashatse abantu muri uriya muryango wo kwa Rafael kugira ngo byibura ndebe ko nabasaba imbabazi kubera ko nta mahoro gifite nabuze amahoro ariko bya bindi ijambo ry'Imana ivuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha amahoro ntayashobora kubona kuko niba uriya muryango warawumaze akaba adashobora kubona ko hari uwo yabona ngo amusabe imbabazi biragoye kugira ngo n'ubundi azabone amahoro isomo ririmo rero nuko niba hari abantu baba baraciye muri ziriya nzira kandi ni benshi cyane muri kiriya gihugu uwaba gifite umutima uwaba abona ko yifuza kuzabaho yifuza kuzabaho muri ya Rwanda akarutungiramo akagira ngo amahoro akagira umuryango cyangwa se agasiga umuryango we awusize umeze neza ubayeho neza abana be babayeho neza akabategurira ejo hazaza ko yafata inzira agafata iya mbere icya mbere nge namusaba nuko yabanza mbere yo gusaba imbabazi yabanza gufata icyemezo cyo kureka ubwo bugizi bwa nabi akabanza akabishyira hasi noneho akazashaka abashobora kubona yasaba imbabazi abazimuhaye bazazima kandi abanyarwanda bose aho bari biteguye kubabarira kuko abanyarwanda n'abana beza ntabwo bagira inzika nka ziriya nkotanyi nizo zazanye ibibazo by'inzika nizo zazanye ibibazo by'ubukome mu Rwanda nta byahabaga ndumva rero isomo yararitanze uriya muntu gusa ikibazo gihari binyibukije wa mugabo ukiranuka witwa Lazaro na wa mukire igihe Lazaro yari ari mu ijuru umukire yarapfuye ajya mu muriro igihe yari ari gushya icyaka kiramwica arebye hejuru abonaho Lazaro wa mukene wazaga imbere ye aje kumusaba ariko nta kintu ashobora kumumarira aramubwira ati rwose Lazaro ati wambabariye byibura ukohereza n'agatonyanga k'amazi kakangeraho ko ndi gushya komerewe nabi Lazaro amubwira ati aho ndi ntaho duhuriye arongeye wa mukire arongera abwira Lazaro ati rwose wambabariye byibura niba hari umuntu ushobora kuba wakohereza akajya kubwira abavandimwe nasize hariya hanze akababwira ko aho ndi hano merewe nabi byibura bagahinduka ntibazasange hano Lazaro yaramusubije ati bafite Musa n'abahanuzi ubwo rero ibyo twabwira bariya abantu bitwara kuriya barabwirizwa n'ubu turimo turi kubabwira nta gihe kindi bazabona niba badashoboye kumva ubuhanuzi duhora tubisubiramo abantu benshi bahora babisubiramo amaradiyo menshi ari muri kiriya gihugu abanyamakuru bariya bose bafungwa bariya ni ba Lazaro bariya rwose bariya bahanuzi bari kubabwira igihe bazagera hariya bazahura n'umuriro bari gushya ntibazavuge ko batabwiwe cyangwa se ngo bazabwire Lazaro ngo nyabona rwose tubwirire abangaba bajye kutubwirira abasigaye hariya ko hano bikomeye uriya wishe Rafael arabisobanura neza kuko ahari uriya ni wa muriro wari uri kumutwika ni yamaze ari gusaba ariko atari kubona uyamuha noneho akaba ari kubwira abantu ati nge nabuze n'uwo mbwira kuko bose barashize iyo nza kubona uwo nsanga yenda wasigaye nkayimubwira byari kumpa amahoro ubwo rero abanyarwanda muteze amatwi isomo ririmo kandi uriya muntu arababwira iriya mesaje mubonye ni mesaje ikomeye cyane ikindi kirimo nuko bariya abasirikare babiri bakoze kiriya gikorwa baravuze bati ese aba basivili turi kumwe uriya ntibazatuvamo bakabivuga icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane kuko icyemezo cyafashwe nuko bariya abasivili bari kumwe nabo byabaye ngombwa ko batangirwa gahunda yo kwicwa ntabwo ari bariya bonyine kuko twarabibonye duhereye ku bantu bakoranye
na FPR mu kwandi ndege Habyarimana abamaze abasigaye ni bake cyane abenshi bamaze kwicwa uwo bamenye aho aherereye wese baramwica nabo bose bakoreshwa mu kugirira n'abantu izo mpfu zose turi kuvuga abantu bagiye bahura nabo abagiye bazikora abenshi ntibari no kuvuga ngo FPR ikikora ni ikihe nibi gutumye kwica umenye ko nawe ejo bazakohereza aho uzakwica bikomeza ari uruhererekane rero ko rero abantu bazashira niyo badashyize ubwenge kugihe bagakomya gukoreshwa mu bugizi bwa nabi kandi ubwo bugizi bwa nabi nta nyungu irimo nuko bose birangira bose bapfuye byose ubyungukiyemo akaba wa wundi wabatumye ariko wabatumye nawe igihe cye kizaza kuko kiri hafi nangaha nagarukira murakoze ukira aho ngaho nagira ngo nkongerere abo Kagame yakoresheje kwica Rwigema nabo basubira inyuma barabica numvise ejo bundi Major Mupende abisobanura neza avuga n'amazina yabo nuko yako iyo Kagame akohereje kujya kumara abantu ugaruka ugasanga yagupangiye n'abakagutsemba kugira ngo utazavuga urumva rero ni ikibazo gikomeye cyane ubundi abantu bagombye kubyanga nibura wenda wanapfa ugapfura umwere ugapfura umuziranenge ugafuta arahemuka ugafuta arahinduka umwicanye nawe burya ngo tragedy y'umuntu akaga umuntu ashobora kugira mu buzima bwe ni uguhinduka umwicanye ushobora ishyano ryose ryakugwira ariko nibura ukazira ikindi ariko ntuzazire ko wabaye umwicanyi nuko yuko uyu muntu abaye umwicanyi aba yihakanye ubumuntu aba yihakanye abagiye muri kategori y'inyamaswa nicyo gituma rwose ibintu by'ubwicanyi abantu ubundi twebwe muri filosofia y'abantu ba non-violence turavuga tutaho kugira ngo wowe ube wategekwa kwica ube wa umuntu yagusunika yakubwira ati nutituriya ndakwica ugomba guhitamo ko wicwa ukagenda uri umutagatifu ukagenda utari umwicanyi niyo attitude yacu nicyo gituma ubona ba Gandhi ba Martin Luther King abo bapfuye ntabwo byari bananiye gufata amabuye nabo bagafata intwaro bakarwana ariko baravuze ati twebwe turapfukamye niba mushaka kutwica muduhora kuko turimo kwaka uburenganzira bwacu ubwo muratwica ariko twebwe ntitwicane ibyo rero nibyo nabwira Kagame uyu munsi twese ababona hano ku maradiyo abantu bo muri opposition bose uretse abajya bavuga ko bafite intambara ariko abantu bo muri opposition bose ni abanyamahoro nta muntu umwe usaba kurwana nta muntu umwe ushaka kwica undi twe turabasaba ko badohora bakamenya ko turi abavandimwe abahisemo no kwiyambika ubuvantara bakiyambura ubuvandimwe murabona nyine ingaruka zibategereje murakoze urakoze cyane nagira ngo nisabire Boneri intervention ngiye kumusaba ariko arabanza ajye no muri chat adusuhurize abantu arebe commentaire zabo ubundi Boneri giye ikintu mubaza iriya example ni umuntu wishe bigendanye ngo no kwihorera ariko kuri itariki muri uyu mwaka turiho ibi bintu byaragarutse nanone byarabaye kwa Uraye neza Gerard abantu baramupangira nka kuriye byarabaye kwa Rwigara twumvise ngo bacukuye imyo ukavuga ni kubera iki abanyarwanda ko bakoreshejwe bakica abantu mu ntera hamwe bakaba barashiriye muri gereza cyangwa bagize gute abanyarwanda nubwo kubutumva ese bimeze gute ni igikiki ikintu kikaba kuri muntu umwe ejo kikaba muri gacaca ejo kikaba hehe abanyarwanda bite bimeze gute ese hakorwa iki hakenewe iki nkuko tarisi zavuze se bazicane bose bice bose barangire urakoze Bonera ariko wabanza ukadusuhuriza abantu bari muri chat ukabarokonesa ubundi umwanya nuwa karibu ukiraho kuri dosiye uraye neza ndagira ngo nibutse ko hari umuryango w'umucika cumi umututsi kazi witwa Mukakarera Petronila akaba umupfakazi wa nyakwigendera Simbizi Francois bakaba bari batuye ku rya nyuma hari Nyamirambo kuri stade ya Nyamirambo akaba afunganywe n'abana be bane b'imfubyi babahora ngo ibyobo basize iwabo bicukuwe nta murambo n'umurimo bagarutse basanga FPR yishe abantu bo muri ako gace k'Inyamirambo yuzuza ibyo bibiri bihari barangije bageze babwira abantu muri FPR ati dore twasanze hano ibyo twe twavuye hano nta muntu urimo none harimo imirambo iruzuye FPR yakomeza irabyibagirwa nyuma y'imyaka 2026 muri 2020 niho abantu bo muri Ibuka bakoreshejwe ngo bavumbuye imyobo ngo irimo abantu ngo baguye muri genocide kandi abantu bose ari ab'inkotanyi zishe zisanze mu mujyi wa Kigali bamaze kuvidura ko uwo muryango waratashe igitaramo n'ubu ejo bundi bari bafite urubanza
kuburyo bakomeje kurwima uwo mubyeyi nawe yanze kuburana yaravuze ati umugabo wanje mwiciye muri gereza simbizi France yari umukozi wa Benin bamwiciye muri gereza bamwica umunsi yagombaga no guta bamurekuye umujuje yavuze ngo bamurekure barajyana bazana umurambo nibo bazanye mu rugo urumva noneho akaba rero yavugaga ati umugabo wanje bari baramufunze nawe bamuhora ibyo byobo yari yarabiburanye n'ikimenyimanyi bari biyemeje ko ataha urumva noneho bahitamo kuduha umurambo kugira ngo aduhe umuntu muzima ubwo rero umuryango urafunze umaze umwaka wose urenga guhera mu kwezi kwa munani k'umwaka ushize muri 2020 murakoze ya murakoze cyane muzema tatari ibintu byinshi cyane mbona tumukesha kandi tukomeje kuba tumukeneyeho kuko hari ibintu amakuru atanga na makuru akomeye cyane ariko rekamande nsuhuze abavandimwe bacu badukurikiye kandi banasuhuza muzema tata ndasuhuza rero Maridus Bemba turamusuhuza cyane turasuhuza Pokemogo Lino turabasuhuza mwese abahageze turasuhuza ya Maridusa aragusuhuza arabasuhuza mwese ngo nimukomere nimukomere abandi barimo baraganira ariko ibiganiro bimeze neza Isa Z komera cyane turagusuhuje turabasuhuje cyane Lino ya ni benshi barimo baraganira kandi baravuga bati ibiganiro byiza bati bwana matata rwose ndagusuhuje uri intwari rwose ibikorwa by'indashyikirwa ukorera ikiremwa muntu imana izakwiture inshuro karijana komeza komeza ngo komeza uhezagirwe mubyeyi rwose komera komera ya ndari bien cyane o député Philibert nawe turamusuhuje rukundo nawe turagusuhuje nimukomere nabandi benshi cyane turabasuhuza ba Donata nimukomere cyane Damange Kizito komera komera uri intwari nawe rwose Neylon nawe turamusuhuje X XXYZ okay nawe turamusuhuje nakomere ntabwo byoroshye bo ndabona bakomeje ari benshi bari kuganira kandi bishimiye ibiganiro ubwo rero wenda turabagarukaho nyuma ariko ngarutse ku byo wavugaga uravuga uti aya mateka iyo mu Rwanda akomeje kugenda yisubiraho noneho ugatanga urugero kuyitwa uraye neza no ku muryango wa Rwigara wenda ngarutse gatoya no kubyo mukanya Tarisisi yanavugaga na Muzema tata bikomojeho ndetse na buri butumwa nkunze kuvuga cyane nti kwiyisi nta muntu n'umwe uzahava atishe ibyo yakoze hari abantu bisha abantu ubu ngubu wenda barasigasiwe bari mu maboko y'inkotanyi inkotanyi zirababitse nta kibazo bumva ko banezerewe ko nta wabakoraho ariko ndababwiza ukuri nta gushobora kumena amaraso y'ikiremwa muntu ngo ugende urya musinzire nubwo bakubwira ngo bagushize muri paradizo nta gushobora gutuza ntibishoboka abo bantu rero niba abandi bagenda bakabona inyamaswa zibirukaho ntazihari niba abandi baryama nyine ntibasinzire niba abandi baburiye bikanga abo biciye cyangwa abo bishe niba abantu batagira amahoro nubwo amuha ibya mirenge nta mahoro ashobora kugira amahoro atari ku mutima nta mahoro arimo umuntu ashobora kugenda kiba kica yihishe ntibamubone ariko we ibyo yakoze byicara abisoma imbere ye mu maso twe rero ku muntu wizera Imana turavuga tuti ibyo wakora byose uyu nguyu arandika akandika yicuza ariko hari benshi uyu munsi bahungiye mu nsengero bigize abapasiteri kubera gushaka guhisha bya bindi bakoze
birwa bikoreye amabibiri ariko ibyo byose birarenga nta mahoro byigeze bibaha nta nayo bizabaha kandi turasaba kugira ngo amaboko y'Uwiteka akomeza baremerere ntabwo Imana izabareka ngarutse rero kuri ibyo ngibyo uraye neza Gerard ni umuntu w'umupasiteri abantu abanyarwanda benshi bazi ndetse banatangira ubuhamya nk'umuntu w'umugira neza ku buryo buhebuje bavuga bati uyu muntu yafashije abantu benshi cyane ari abanyeshuri bata abana batagira kivurira batagira kirengera yabahaye amashuri abandi arabarihira ndetse no kubaka n'iryo shuri abantu babasha kwigamo kandi akariha umurongo w'indashyikirwa kugira ngo abantu bamenye ubwenge koko nyabwenge atari bya bindi byo kohereza abantu byo kurangiza umuhango ibyo byose ni ibintu byatumye FPR mugirira ishari FPR yoheje abasirikare baragenda bajya ku kigo cy'amashuri bahayicira abantu batagira umubare babahambaho hafi y'icyo kigo nkuko bisanzwe rero baragarutse nyuma ejo bundi bati ahantu hahambwa abantu ariko ikigenzi ni ikihe nuko uraye neza bagiye kumurega mu rukiko noneho bamushakira bahamya wo kumuhamya bibinyoma baramushinja ariko ku bwa kabiri yongeye kujurira abaje bamuhamya bagarutse barira bavuga bati gose turasaba imbabazi mu butabera kuko twabeshye uyu muntu ntiyigeze yica nta kibitumuziho bavuga bati ni abantu baduhatiriye kujya kubesha ibyo bavuze byose ni ibicurano ndetse natwe twakorewe turutire kugira ngo tubivuge hari uwavuze ati naje kumushinja yuko yari afite imbunda ati imbunda y'uyu mugabo nzi ni imwe gusa ni bibiliya ati nta mbunda yigeze ukavuga ngo Daniyeli bamujugunye mu rwobo rw'intare ariko bwarakeye bagiye kumubaza bati Daniyeli urahara ati Uwiteka yafunze urunwa rw'intare ngenda cyahari ibyo bakora byose nubwo baca uraye neza umutwe inzira ye ni y'ijuru ntabwo bazanyura inzira imwe uretse ko nyine Uwiteka akora ibye rero ibintu buriya butegetsi burimo bukora ni ibyo biri kugenda byisubiramo muri bibiliya baravuga ngo isoro konfundi ntabwo uzi uko nabivuga mu kinyarwanda bazasobanya ni nko gucanganyikirwa ni ugucanganyikirwa bazacanganyikirwa ko reba ejo bundi urugero aho bajya kurega cyuma azani bakamurega icyaha kitabaho uriya ni Imana iri kubashyira ku karubanda ntabwo babibona none barajya kwa Rwigara bamuvuzeho barajya ku muryango wa Rwigara ngo bari kujya gucukura y'imyobo bajya gucukura y'imyobo ko bamusenyeye inzu ko bamwambuye ibye ko bamuje amahoro iyo myobo ni ukuvuga ngo bafite impamvu n'icyo bashaka gushyiramo kugira ngo ejo bazamuke bavuge bati dore ibyo twasanzemo ariko ntekereza ko kugeza uyu munsi ikibazo gihari umanza bari abantu batagira isoni ntabwo bagira isoni kubera ko abacika cumi baje kuvugira uraye neza baravuze bati uyu mugabo muramubeshera abantu mwasanze hariya ni abasirikari bari bahakambitse ba FPR nibo babishe ndetse hari n'ababacitse hari n'abandi bazanye tubareba batanga ubuhamya burambuye ibyo ntabwo ari byo byonyine ibintu byinshi cyane mwagiye mubona ukuntu bagiye bafata abantu bakajya kubaha bababwira ngo bajye gutanga ubuhamya ariko bikarangira abantu bavuze bati rwose ni ibintu by'ibihimbano ni ibintu twahimbye badushyize kuri torture niko bimeze rero ukavuga uti se ubu ngubu umuryango nyarwanda amaherezo yawo ntayahe reka mpamagarire abantu bameze nk'uyu mugabo tumaze gusoma w'ikibungo uvuga ati n'uyo ndi kubwiriza no kuvuga ngo nawe yagiye nawe arigisha nawe arasenga abo bantu bose
harabo bishwe hari abantu bicishijwe kubera ko bari bafite ubwo bucuruzi kubera ko bari bafite imirima kubera ko bari bafite amazu hari benshi bagiye bafata bakabari igisa rwose abandi bakafunga bakabana naraboreye muri za prison kubera ibintu byabo ibyo bintu nta muntu n'umwe utabize rero ibyo twavuga muri iki gihe ni ukuvuga ngo abanyarwanda ni bafungura amaso cyane cyane ku muntu wese utekereza ko Imana ibaho yumve ko iri juru iyi si turimo nta n'umuntu n'umwe uzavaho atishyuye ibyo yakoze ku buryo bumwe cyangwa ubundi uzabyishyura kandi akenshi barabyishyura nuko n'ubundi adashobora kuza kubwira umuntu ngo avuge ngo dore ibyambayeho ariko barabyishyura rero nkavuga nti abantu bose bishe mu nsengero bitwikiriye amabibiliya ngo bari gusenga kandi bazi neza ibyo bakoze ari babandi bajyaga bashorera bakagenda ku musozi bagashorera imbaga y'abantu bakajyana bakajya kubatwikira mu mushyamba ari babandi bagiye bica batunga intoki bagira gute bambura iby'abandi barangiza bati umutima wabarya bati tugiye mu nsengero tugiye gusenga ndavuga nti ikizima gishobora kuva muri ibyo byose ni ukujya hasi bagasaba imbabazi kandi bakamagana ibiri gukorwa ndetse n'ibyakozwe bakabyamagana ntabwo rero wenda nabatindira ariko icyo ntekereza nuko kuva mu 94 igihugu cy'u Rwanda cyaranzwe n'ibinyoma ahubwo njye nkabafite n'impungenge nibaza nti ariko iki gihugu ubundi nubwo FPR yajyaho iki gihugu kizigera kizongera kigira abantu nk'abo twari tuzi ba mbere ba bantu b'inyangamugayo ba bantu b'abanyakuri ba bantu bavuga ikintu bagihagazeho ba bantu b'umutima wa muntu gusanga mu kibazo akumva ashaka kukwegera akagufasha wa muntu upfusha akagusura warwaza akaguhekera iki kiraje kutuzonye tubona abantu nk'abariya ko igihugu noneho bazanye ngo iby'amatekinika kuri ibintu byose byabaye tekinike ni ingorane rero igihugu cyagushishano imyaka 20 cyangwa se 30 ishize kugira ngo bazasubize ibintu kuri gahunda ntabwo bizabura gutwara imyaka irenga ijana murakoze ndabashimiye mbasubije ijambo urakoze cyane Tarisisi hari ikintu gikomeye muzee Matata yavuze abantu bari Nyamirambo bahungutse basanga hari ibyo bari barasize biraho ngaho kuko abantu bajyaga bacukura ibyo wenda gufata amazi no kugira gute bahungutse basanga abantu barishwe bajugunywa muri ibyo byo bashobora kuba ari abahutu bashobora kuba ari abatutsi ariko ikiriho nuko basanze abantu barishwe bakajugunywa muri ibyo byo baranabamagara bati nyamuneka dore turaje dusanze ibinda barabyihorera nyuma y'imyaka baza bati te abantu nimwe mwabishe iyo tuvuga ibita dushyira umucyo umwana wavutse muri 94 cyangwa wavutse nyuma 94 Tarisisi wabaye mu Rwanda uzi uko ubwicanyi bwakozwe wavuga ngo hari interahamwe yafataga abantu ikabica ikabahamba mu rugo rwayo ko hari umuntu umwe nyine wambwiye aravuga ngo kwa runaka ngo barabafunze ngo basanze ibyobo ngo biri mu gipangu cyabo ngo birimo abantu ngo kandi byo bavuga ngo ntibago bari babizi ngo ariko ubwo wumva ibyo ntibishoboka ndimo ndabivuga ngo abanyarwanda uko turimo tubivuga buri wese kuko ikintu kitakuriho ujya kukiinterpreta gutyo dusubize ubwenge ku gihe interahamwe yishe umuntu iravuga ngo ndaje muhambye mu gipangu wanjye nabi byanyeze kwa Gerard ishuri ryawe ufite uri hinduye simetiyeri niho kuko uri interahamwe cyangwa ibyo ntitubivuge mbese ikinyoma tucyambika ubusa wewe wabivugaho iki Tarisisi ibyo bintu birashoboka ko abantu baba interahamwe ukica abantu ukanabashyira mu rugo rwawe karibu Tarisisi urakoze pacifique kuri icyo kibazo uravuga uti muri 94 mu gihe cya jenoside wari uri mu Rwanda nibyo koko nari impari kandi byabaye narabirebye n'amaso yanjye narabibonye icyo nemeza cyo nuko abantu bishwe n'interahamwe abenshi ntabwo bigeze bashyingurwa kuko wasangaga baricaga bakasiga imirambo aho bayiciye wasangaga mu nzira wayisangaga ku gasozi aho bayiciye abantu
ntabwo bari bashishikajwe no gushyingura abo bishe icyo bari cyari kibashishikaje kwari ukubona abandi bantu bica ubwo rero ni ukuvuga ko igihugu gifatwa izo nterahamwe ntabwo zigeze zibona umwanya wo gushyingura abantu zishe ahubwo navuga ko niba abantu barashyinguwe baba barashyinguwe n'inkotanyi zimaze gufatwa igihugu kuko interahamwe zo nta gihe zabonye cyo gushyingura abo zishe zabasize ku misozi banana no ku mihanda na hehe hose nuko rero niba abo bantu barishwe ntibashyingurwe FPR ikaba ari bashyingura FPR niza ahantu abantu bari bashyinguye kandi nkeka ko muri gahunda yafashwe yo gushyira imirambo mu nzibutso imirambo yose y'abantu bazize genocide kuyijyana mu rwibutso no kumenya aho yari iri byari byoroshye kuko ntabwo bari kuberwaho abantu batawe kandi aribo bagiye babashyingura abantu bari bari ku gasozi yende iyo baza kuvuga bati twatoraguye imibiri ku gasozi ahanaha nabyumva ariko kuvuga ngo kwataburuye imibiri aho abantu bubatse ibyo byo ntabwo byumvikana kuko igihe cyo gusa cyo gutoragura imirambo cyabayeho irakusanywa ishyingurwa irashyingurwa ishyirwa mu nzi busishyirwamo niba hari iyindi rero yaba yaratabwe ikaza kubakirwaho nuko ari FPR yaba yarabikoze kuko nta bantu interahamwe zigeze zishyirwa ibyo rwose narihagararaho nkabyemeza kuko aho nari ndi kandi n'abandi aho bari baherereye ibyo babonye barabizi ikigaragara rero nuko FPR mu mugambi wayo wo kugira ngo yikoreze abantu rusye kuko ni nabyo imenyereye n'uwari uyiyoboye nyakwigendera yakundaga kubivuga cyane ati nakwikoreza urusyo nicyo kintu bagiye bakora nyine cyo kwikoreza urusyo abanyarwanda mugira kugira ngo bagere ku nyungu zabo bashyize imbere naho ibyo kuvuga ngo hari imirambo interahamwe zaba zaragiye zishyingura cyangwa se zikagira gute ntabyo naba nzi kuko aho narindi interahamwe zaba zahavuye zishyinguye abantu nta byakoze kuko icyo gihe ntizakibonye zabonye igihe cyo kwica ariko igihe cyo gushyingura abantu ntabwo zakibonye abantu rero bashyinguwe na FPR izaho yabashyinguye yarahabakuye bajyana mu nzibutso abandi bose basigaye bagenda bavuga ngo bari ahanaha ngo twababonye ahanaha ni uko FPR yahabashyize kuko niyizi aho yagiye ibicira ikamenya naho yabashyinguye kuba bafata gahunda bakavuga bati aha hantu ho bafite iki kigo hari imirambo nta wundi wundi ushobora kuyimenya uretse umuntu wayihashyize ni ukuvuga ko n'ahandi hantu hose hacukurwa ntabwo tugomba gushidikanya ko aho bajya gucukura bahashakira imirambo abayihashyize aribo bajya kuhacukura kuko nibo baba bahazi nta mpamvu rero yo kubeshyira abandi ngo bafate umuntu bamugerekeho ngo imirambo gushyinguye aha ngaha ngo twavumbuye aha ngaha ngo yahashyizwe n'aba ngaba abo baba bayihatahuye ni nabo bayihashyize byumvikane gutyo kandi ni nako byagenze kuko ubuhamya bwinshi bwagiye butangwa n'abariya bagiye gushinjura neza barabutanga n'ahandi n'ahandi ubuhamya bufitwe n'abantu benshi cyane barakoze muzehe matata nagira ngo kuko kino ni ikintu gikomeye hari abantu benshi bafunzwe bazira ko ngo hari imirambo yabonetse mu mago yabo intambara wari uhari bituravuga kugira ngo n'abana bavutse nyuma n'abantu bavuye hanze bajye bumva ukuntu abantu bo mu Rwanda babakoreye urusyo ukurikije uko byagendaga hari umuntu wavuga ngo agiye kwicira umuntu amwicire agire iyo fierite urugo rurimo abana be n'iki noneho agire fierite yo kumushyira mu cyobo kiwe mu rugo wabivugaho iki kugira ngo utange wa nk'umucyo abantu bajye bajya mu manza wee ngo babihakanye ngo kandi ngo byari biri mu rugo ngo icyobo cyari kiri mu rugo iwabo ngo babihakanye ngo ndetse baravuga ngo ntibari banabizi wabivugaho iki muzehe matata yeee urabona ndimo gusinzira gatoya kubera ko naraye ijoro ikibazo cy'umuryango wa Rwigara ntabwo cyatumye ushobora gusinzira kuko naryamye mbanze gukora impuruza batanze mu gitondo ubwo rero nagira ngo ngaruke ku magambo bagenzi banjye Tarisisi Bonheur nawe mvuze ntabwo abanyarwanda bahoze mu Rwanda na bya bindi bajya bakabya by'amakabya nkuru ngo muri 59 ngo abahutu bakoze genocide ngo bishe abatu ntabwo ari byo ni bya binyoma bya FPR muri 59 muri ya revolution ya 59 hapfuye abantu 70 gusa nibo banditse muri raporo z'abazungu b'icyo gihe kwa abazungu nibo bakoraga ubutabera icyo gihe
abazungu nibo barafite leta ntabwo ari abahutu abahutu nta basirikare bagiraga nta leta nta ngabo nta ntwaro nta mbunda ahubwo par contre leta navuga leta y'umwami niyo yari ifite ingabo ingabo z'amacumu n'imyambi n'inkota nuko yego icyo gihe muri abo bantu 70 bapfuye abenshi n'abahutu bapfuye baguye mu bitero abandi baraswa n'abasirikare ba Kongo abo bitaga abasirikare ba Kamina nibo baje mu Rwanda abo rero nibo bagiye babwira abantu bakavuga mu rurimi abanyarwanda batumva bavugaga mu Giswahili cyangwa muri Ingara cyangwa mu Gifaransa abanyarwanda b'icyo gihe barashaka kumva izo ndimi nibangahe umuntu yabamubwira kubera ko atumva ibyo ari byo bakamurasa yanze guhagara kubera ko atamenye ibyo ari nuko nguko numvise umusaza twanyetera w'umututsi wapfuye ari umugabo cyane wakomeje no kuvuga ati nge sinemera genocide yabaye mu Rwanda ati uko babivuga byajemo politique harimo kubeshya ariko nanye ntabwo twumvikanaga cyane na nyetera ariko ubu ngubu nyuma y'imyaka 27 ngenda mbona ko nyetera hari ibintu byinshi cyane yavugaga kandi yari mukuru nanjye yarandutaga yarankuriye kandi ni umututsi we yanapfushemo n'umwana we umwe wari waragiye mu nkota y'umuhungu muri make rero ko byaje kugenda abanyarwanda ntago barabisha nibwo bwa mbere twabona igihugu cyarahindutse imirambo yarabaye imitako mu Rwanda buri munsi ngo babonye umuntu manitse mu giti buri munsi ngo babonye umuntu bataye munsi y'umuhanda buri munsi ngo babonye umuntu bataye mu muferege wa ruhurura ibyo bintu ni umuderi n'amajyambere n'amajyanyuma ya FPR nicyo kintu hatuza bazanye urupfu mu Rwanda kuburyo ahubwo iyo atabonetse imirambo y'abantu batapfuye ubanza muri FPR na Perezida Kagame ataryama ngo basinzire ntabwo bishoboka kwebwe rero biriya bintu tubonye nubwo tubimaze mu myaka 26 urupfu inkotanyi zo zaruvanye Buganda zabaye Buganda ari impunzi zisanzwe aho Buganda bugiye mu ntambara abantu benshi bo mu mpunzi z'abatutsi bari Buganda bajya cyane cyane abasore n'inkumi ariko abasore cyane cyane bajya mu ngabo za Museveni niho bigiye rero ibyo bintu by'ubunyamaswa kuko nta nubwo navuga ngo bararwana baricaga iyo ubajije i Bugande ukamenya umubare w'abantu baguye i Bugande ugira ubwoba kandi bitswa n'abantu bari barahaje ari impunzi ato batahakomoka ndonga Abagande bagize ibyago bishwe n'impunzi bakiriye ni kimwe nuko abanyekongo nabo ubona muri Kongo abatutsi bavuye mu Rwanda cyangwa se bari baravuye mu Rwanda muri za 40 kugiye wenda kugiye cy'ababirigi bari baragiye mu Rwanda bari baragiye muri Kongo bagiye gucukura za gasigereti urabona ko ubu muri Kongo hakizemo ibice bibiri abantu bari mu ngabo abasirikare abanyekongo bavuga yuko bicwa n'abasirikare b'abatutsi cyangwa b'abanyarwanda urumva ko natwe ubwacu kuba twaragiye igice kinini cy'abanyarwanda cyahungiye muri Kongo muri 1994 noneho bamwe inkotanyi zongeye zikabakoresha zabashyize mu gisirikare uretse n'ibyo ngibyo nabo ubwabo bakoze za milisi izo za milisi zose zogera uburimiro ku banyekongo bikaba rero ari ikibazo gikomeye cyane nkaba ngira ngo mpinire ahangaha nsobanura ko umuco wo kwica umuco w'amatiku mwabonye umatiku ukuntu ameze mu Rwanda basigaye babeshya ikintu ukumirwa bagahimba umusoro utabaho bakagusenyera inzu bavuga ngo inzu yawe ngo irateza akaga ngo iri bugwire abantu kandi inzu yawe ni wowe uyirimo ni wowe ni nagwe ni wowe yagwira ariko bakavuga nayo ngo iri bugwire abantu iri nk'inzu ya Rwigara bavuze ngo ntikomeye inzu Kigali ntuza Kigali hoteli Kigali towa ya y'umuhungu wa Ndamageri yabo Musoni Tadeyo baje gusenya ngo nayo ntikomeye ibyo bintu ayo mahoteli ayo mazu yose yagiye yubakwa n'amasosiyete Kagame yazanye mu Rwanda nta mpamvu n'imwe yo kuvuga ngo imodoka inzu ntikomeye ahubwo twongeye twumva ko hari za minisiteri cyangwa amazu yubatswe ku gihe cya FPR agira gutya agasenyuka mwabonye amasoko yose bayagaye ko nta buziranenge afite ariko inkotanyi zageze igihe zibwira umuturage ngo nisenyere inzu bitabaho umuturage baramwimura bakishyura ibintu biri muri iyo nzu ye byaba yewe n'igiti n'urubingo rurimo bararwishyura gakera none ubu ngubu FPR niyo yonyine zigasenyera abantu ntibahe n'irutoboye ikababeshabeshya ngo tuzabakodeshereza kugira ngo ibakuraho ibajugunye mu muhanda nubona z'abantu bakangondo nubona imyaka bamaze
nkeka ko ibi bintu by'ubunyamaswa byo kubeshya byo kwica byo gutesha umutwe ibi byose byo guhimba amatiku byo gutiriganya byo gucura ibya ibihimbano byo gutekinika byo kubesherana no gusaba abantu ko babeshya abantu bagashira amanga bakabeshyera abandi no guhimba amateka mwabonye amateka bahimbye IEPR ivuga amateka n'ibintu bitabayeho na genocide uko yabaye bayivuga mu wundi buryo ku buryo wagira ngo iyo genocide na abahutu bari bakeneye kunywa amaraso hari cyangwa bari barishwe n'inzara cyangwa n'inyota bakeneye amaraso ahubwo bakibagiza abo bantu b'inkotanyi ko aribo bavuye i Bugande barahindutse ibinywa amaraso kubera ibyo bavuye bakoze i Bugande bagera mu Rwanda ukabona bica nibwo bwa mbere twabonye mu Rwanda bica abantu nta n'impamvu ihari ukabona bibashimishije kwica kubara imirambo ibyo byose nyine bikanye nibutse ko no mu nterahamwe b'abatekinisiye none se kw'abahutu batari barigeze bagiriye kwazi yo kuba bicanye nta ntambara bari baragiye mituma bahinduka bicanye ukeye ko izo nterahamwe bya bintu by'amafuni bya bindi by'utundo by'akandonyi bya bintu byo gutemagura abantu babyishwe n'abandi babyishwe n'abo batekinisiye babinjiyemo guhera muri 1992 babigisha ubwicanyi kubera ko bari bafite aho babikuye bari bavuye i Bugande barabyitoje baratakaje umuntu bwabo hari nacyo gituma ubona abenshi mu nterahamwe bagiye mu bwicanyi bw'inkotanyi bakabijyamo batanazi ibyari byo ari ugukurikira abandi bageze muri Congo abantu bose bahise bapfa ntabwo bamaze umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri bakiriho bahise bicwa n'uyu mutimanama uyu nguyu uyu mugabo wishe umuryango wa Rafaire arimo kuvuga ati sinsinzira nta mahoro mfite ikindi nakwibutsa kandi Perezida Paul Kagame afite abantu bamurinda bagera ku 5000+ ariko ngo ntasinzira agomba kunywa ibinini kandi arinzwe nyamara abantu ahiga bariya bacyuma bavuga itwari nk'abire ba 2020 bo bararyama bagasinzira mu gitondo bahura nabo ugasanga baruhutse ugasanga bameze neza baryamye bagasinzira namwe nimumbwire Kagame ikimuza gusinzira n'iki ni ya maraso yamenye y'abagande ukongera aha ya Rwigema bakinjiye mu Rwanda tariki ya 2 z'ukwezi kwa 10 muri 90 ugakomerezaho ukagera kuri ba Alexia Mupende ukagera kuri ba Mupende Kalisa wa mwana yari yarabeshye ngo azaza mugira umwana we akamurira amashuri yarangiza akarangiza mwishi uriya mugabo sinzi Imana izamudukiza icyakora ni ugukomera kuri Bibiliya Pacific ya Bibiliya yawe ni ukuyikomeraho nanjye hano Roho Mutagatifu n'abatagatifu bose bayezu mutagatifu umubyeyi Bikira Mariya bose imva buri gitondo niko kazi mpera mara nk'isaha imwe amasaha abiri mpera ku masengesho mbere yo kujya guhangana n'amadosiye nyine ya murakoze rero ubwicanyi tuzabuhashya ariko ntabwo twagombye kurindira ko bariya bicanyi basaza bakagira imyaka 80-90 bagapfa bazize urw'ikirago ubundi bagombye gukurikiranwa n'ubutabera wenda abana babarirwa ariko bakababarirwa baramenye barabwiwe ko ari abicanyi murakoze urakoze cyane Boneri hari ikintu nshaka kubaza ijambo ry'Imana yavuga ngo muzamenya ukuri ukuri kuzababatura Cesiliyo Matata avuga cyangwa n'abandi bavuga abantu bavuga ngo ngo buriya ngo ni kuriya byagenze none ko mu Rwanda ushatse kuvuga wese bamucecekesha bakamucecekesha ushaka kuvuga amakuru bakamucecekesha ngo arashaka no kujya rwose gukusanya amasinya ngo bashyire Google rwose ngo ifungire abantu be kuvuga abana kuva intambara ibaye byose azi imyaka 30 ni ukuvuga ngo dufite igice kinini cy'abana n'abantu urubyiruko bazi ibintu by'itekinika gusa batazi ibyari byo batazi ukuntu ibintu bimeze none tugendane ayo makuru utanga inama zifatika zo hasi zifatika abantu babigenze gute kuko n'umenya ukuri n'iriya revolusiyo tuvuga abantu bakiri mu binyoma mu itekinika mu bice bitazi neza ibyari byo biragoye muzamenya ukuri ukuri kuzababatura bigende gute watanga iyi nama urabona ni gute abanyarwanda basohoka muri ibi bintu urakoze amahoro yuzuye twabona muri isi nta mahoro yuzuye dufite ariko niba tutabona amahoro kandi nk'ubungubu nk'umusaza Matata wirirwa ashyira amavi hasi apfukamye ari kurira avuza induru kubera abantu ubwo niba muri iyi si tutajya kubona amahoro yuzuye muri rusange ubwo se abakozi inkozi z'ibibizo zizabona n'ubusa
nta mahoro bafite nta nayo tuzabaha ntituzanabemerera ibyo icyo kibazo rero mbagije wenda mbere yuko nkigarukaho reka nuzuze ku kibazo wari wanabaje muzee matata uvuga ku byerekeranye na kuriya abantu bavuga ngo baha ngo basanze abantu ngo munzu utese koko umuntu yakwica abantu akabahambiwe ngaho now n'umuntu wese ushira mu gaciro ufite ubwenge mu mutwe ese FPL tekereza ko yo ifite ubwenge abandi bakabigorye kuki yo yica abantu ikajya kubatwikira muri nyungwe ikajya kubaroha mu migezi itekereza ko abandi bari ibicucu ku buryo bashaka kubataba mu nzu zabo uri kuri mute muzehe abo bahutu ni bo bakunda kunukirwa umuntu uko barawushimye ya rero ndagira ngo aho ngaho matage n'urugero hari umudamu ubigeze kuvuga ngo inzu ye ahantu yubatse ngo hariho imirambo ati se mwakabyaramo iyi nzu ko yubatswe muri 1987 ikaba ihagaze ahangaha iyo mirambo yageze munsi y'inzugu none niba koko inarimo FPL yoko yari itari yakagera mu Rwanda yayibyiwe n'iki ese bafite indetekiteri idetekita abapfu bahambye bashinguye bo ibyo rero ni ukugira ngo ibyo umuntu ababivuga kugira ngo abanyarwanda badukurikira cyangwa se abantu batanabyumva humve ko koko ibyo bintu ari ibinyoma umugani nibyo Tarisisi yavuze ni gute ushobora kumenya abantu bahambye mu nzu y'umuntu we utayibamo utanarahabaye utanavuga uti nabonye ababishe nuko nyine ari bo baba babashizemo none se nk'iyo myobo bari gucukura kwa Rwigara bazabigenza bate none wangarutse ku kibazo cyawe ikintu kigaragara ni uko abanyarwanda turasaba kwiga tugasaba no kwigisha kubera ko mukanya ndi kuvuga inti n'imyaka ijana ishobora kuzashira nubwo Kagame n'ubutegetsi bwe bwavaho igihugu kikiri mu kaduvayo kuko burya kubaka biragora ariko gusenya ni kano kanya sosiyete bamaze kuyisenya bayisemenyesha ikinyoma babesha bagira bate kugeza ubwo n'umuntu nka ministre aje kuva ngo dufite ngo s'invocabile nouveau ngo invocabile ngo yo mu Rwanda ngo s'interme technique ngo besi ngo ukabona ari fier yo kuvuga ibintu nk'ibyo umuntu uvuga ngo yarize ari ministre ukabona rwose afite umunezero wo kwisobanura ko ari akantu k'amanyanga bafite bakoresha vuse urumva ibyo biroroshye kugira ngo wigishe abantu gukora amabi ubu bamaze kwigisha abantu kwica usigaye wumva kumva ngo umwana yishe se umugore yishe umugabo yishe umugabo yishe umwana ukibaza ko iwacu n'amatungo ntibayicaga gutyo n'amatungo ntabwo bayicaga gutyo ko ntabwo ushobora kugenda ngo nubwo yaba ari inkoko ngo ugire inkoko y'umuntu yiteriwe cyangwa uyikubite ntibishoboka none kwica abantu ntabwo nshobora kumenya icyo umuntu yabigereranyaho rero birasaba kugira ngo iyo umuntu abivuze abantu benshi bakunda kugira ngo hari ngo n'izindi gahunda ariko abanyarwanda wenda ntidushaka tuzagenda miliyoni 10 z'amashene za YouTube buri muntu agire sheni we ariko birasaba kugira ngo abantu bahaguke bigishe cyane cyane runo rubyiruko bakomeza kuyobya bababwira ngo nimuhaguruke mu rwane twarabarwaniye ngo basire na hanyirwe mugomba kurwana bararwanira iki donc mwamaze kwica abantu mwamaze gukora ibyaha icyo bari gukora ni uguhagurutsa abantu ngo nibahaguruke muhaguruke mu turwanire muhaguruke mu turengere nyamara igihe bajyaga kwiba ibyo bintu igihe bajyaga kwica abantu ntabwo abo bana ntibari bakavuka ibyo rero birasaba kugira ngo buri munyarwanda wese ashyire hake nk'uko gusobanura mu mabi yakozwe uko ibwo bwicanyi bwabaye ayo manyanga yo gushaka kwambura iby'abandi ariko se wenda reka tutajya kure tureke kujya kure dufate urugero rw'uyu muryango wa Rwigara n'umwe mu bantu batumye inkotanyi ziza mu gihugu zifata igihugu
yatanze ibyo afite na mona muweje bundi ari mu nawe yari umusirikare uri ya rutabana iyo numuryango witangiye FPR none se ushobora kuvuga gute ku uyu munsi bari kubashinja ingenga bitekerezo ya genocide bakabashinja ibyo ntazi byose none ubwo wenda wagiye no kuzavuga ko bishe urumva ibyo ndoke navugaho no kuvuga ngo birasaba kugira ngo duhaguruke dusobanure twigishe tugire ibiganiro ahubwo nizo abo basore bo muri FPR bavuga ngo ni ajya ngo niki babitege abajene babo bita gukira abandi ko ni ntera hamwe zabo kwa izo ntore zabo izo ntore ziragomba kujya tukaza tugirana ibiganiro kuko turi abanyarwanda ntacyo dupfa ntabwo turiho kugira ngo duhangane baza tugirana ibiganiro noneho batwumvishe nkakuriya umuntu ahaguruka ntabwo nshaka kudeva ikiganiro kuko ibyo nashakaga kuvuga nabonaga bishobora kutujyana ku bindi kure ntekereje ukuntu iyo bari kwirwa bavuga ngo habayeho za RTLM habayeho za Kangura ibiriho uyu munsi bikubye inshuro ijana ibyabaye icyo gihe iyo ubona abantu bahaguruka akavuga ngo barahagurutse kugira ngo runaka nabambwe nabambwe ukabona ibintu bari kwandika ku muntu kandi bamubeshyera bahimba babibona bigaragara umudamu umwe yigeze kuvuga kuri radio aravuga ngo ariko ngo uwingabiriho ruvuga ngo bamwishe ngo bamwishe bikarangira abivugira kuri radio yo mu Rwanda ari n'umuntu w'umukobwa none ukavuga uti umva icyo gihugu kitakigira noneho n'umutima cyane cyane abundi abantu b'abadamu nibo baba bari soft ku buryo byibuze impuhwe ziba rwose baba zifite ariko ubu ngubu noneho aho bigeze ndabona aribo bameze amenyo nk'aho ingona ibintu byarakomeye ngo bagiye kurya abantu bubisi abandi ngo umva tuzigisha ariko ntabwo bizoroha inzira cyari ndende murakoze Tarisisi nagira ngo ibintu birimo rwose biravugwa yuko ngo Google bayishaka cyangwa se n'abandi bandi bagasibura nyine amaradiyo ndabizi iyo turimo tuvuga burya tekinoloji ni iyihe jambo ushobora nko kubwira abo bose banyura mu binyoma bya FPR kubera amafaranga babahaye ubona nka bera binyamakuru bya Jeune Afrique ibyo binyamakuru nyine bikomakomeye bagenda bagura kuko ibyo aribyo byose les écrits restent ibintu byose birasigara kera bazabiryozwa nizo za hashera bagize uruhare rwose mu kugabambanira abanyarwanda bizagera aho bigaragare ni nk'iye nama wabagira cyangwa ni iriye jambo wababwira nuwe butumwa wababwira abo bose bafite uruhare mu kutugambanira bari muri biba batekinika kuko ntagahora gahanze ya murakoze kongera kunkwa umwanya nagira ngo mvuge mbisubiremo ubushize na arano bivugiye ndakeka ni sinzi niba ari hano nabivugiye ni kuri radio ikamba nabivugiye kuvuga ko ushobora gucecekesha abantu ukibwira ko ngo ufite imbaraga zishobora gutuma abantu baceceka ntibavuge nabigereranya nka ya ntashya yari izi kuguruka izi kwirukanka yakoze intego n'igikeri kugira ngo basigane igikeri kiri kugenda ku butaka intashya igenda hejuru iraguruka ifite amababa ariko intashya yabwiye igikeri iti tugiye gusiganwa n'untanga hariya ndakwemera kandi ndaguha ibihembo ariko intashya yafashe urugendo iraguruka igikeri ntabwo kigeze kivaho cyari kimwe ahubwo ya ntashya yaragendagaho igeze igira ngo imenye aho igikeri kigeze igahamagara ati mbega iki ibikeri byabaga biri hose aho igeze igikeri gihari intashya ikavuga ati ko ndi kumva turi kugenda intashya igashyiramo rwose igashyiramo amagezi ikaguruka n'imbaraga zose aho igeze ikongera igahamagara ati igikeri ugeze igikeri ati ndi hano intashya yaragurutse kugeza igihe yituye hasi iri gusiganwa n'igikeri iriya rero ibyo FPR yirata ngo ifite imbaraga ngo zishobora kuba ngo zacecekesha abantu bavuga ukuri nimeze nk'iyo ntashya iri gusiganwa n'igikeri
kuko ntabwo bizayishobokera. Kibizayishobokera kuko ntabwo ushobora gusekesha abantu. Ikindi kintu nabwira FPL ni kimwe. Ibyo tumaze iminsi tuvuga. Ibyo bari abantu bafunze bavuze. Ntaho byagiye ababyumvise ababifite mu mutwe wabo. Kandi ntizabibakura. Ukuri barakumenye byararangiye barakumenye nta kindi bategereje kumenya. Ibyo tuvuga byose barabikurikira. Ibyo twavuze barabikurikiye kandi bafite n'amaso yo kwirebera biri kuba mu maso yabo ibyo bare. Ntabwo rero kuba wafunga YouTube byatuma ubutumwa kwatanze budakomeza ngo butambuke kandi hari n'ubundi buryo bushobora gukoreshwa. Ikindi nakongeraho ni iki? Ijambo ry'Imana riratwereka ko mu gihe abayisraeli bari bari muri Egiputa bakora ibishwa imirimo y'agahato. Imana yararebye abanyagiputa aho bari kuvuga bati rwose uburetwa tuzawuvamo gute. Imana yagiye kureba ibonekera Mose iramubwira iti numvise gutaka k'ubwoko bwanjye none ndaje kugira ngo nk'ubwoko bwanjye mukagaburire. Imana rero yamaze kumva gutaka kw'abanyarwanda. Imana yabwiye Mose tigenda ubwire ubwoko bwanjye ubwire Farawo ukanamije ubwoko bwanjye ko agomba kurekura ubwoko bwanjye. Igihe cyose Moyize yagiye agenda agatanga Moyize cyangwa Mose mumbabarire kuba ndi guhindura amazina nkoresha yose namwe. Mose ageze muri Egiputa amaze kubwira Farawo ati ugomba kurekura ubwoko bw'Imana. Farawo yaramusetse cyane. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo bwa buretwa abayisraeli bari barimo uko Moyize yabavugiraga kugira ngo barekurwe niko bwongerwaga kugeza ubwo abayisraheli bavuga bati uyu muntu ko ari gushaka kudukoraho. Ibyo nibyo abanyarwanda bagezeho kino gihe. Cyuma aravuga ati akarengane nigahagarare rashite akavuga ati akarengane nigahagarare ahubwo akarengane kakarushaho kwiyongera. Ni cya gihe rero Mose yashakaga kubaho urwoko bw'Imana uko yagendaga atanga ubutumwa niko barushagaho kongera imirimo bakora ahubwo bakanabakubira kabiri ku byo bakoraga. Ntabwo rero abanyarwanda bagomba gucika intege ku bw'ibyo ngibyo. Niko Imana ikora, niko urugendo rw'Imana rugomba kugenda, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo igihe cyarageze. Igihe cyarageze ku bw'ibitangaza by'Imana, Farawo yemera kureka ubwoko bw'Imana. Ariko ngo byageze naho yabukurikiye, ngo bageze mu nyanja, yaravuze ati bari abavuna muheto baragiye nindi zadukore arongera abakurikira. Ibyamubayeho murabiza yarafite ingabo yarafite amashari yarafite ibiki byose yanditse ingabo ze arabakurikira. Bageze ku nyanja Imana yakoze iki? Yabwiye Mose ati fata iyo nkoni yawe uyirambure hejuru y'amazi hanyuma mwambuke. Mose yarabikoze. Amaze kubikora abayisraeli bafata inzira muri y'amazi mu nyanja itukura barambuka. Bageze hagati Farawo yohereje ingabo ze zose muri y'amazi ngo zikurikira abayisraeli. Icyabaye ni iki? Ndagira ngo mbabwire ko Farawo wa Egypte na Farawo wo mu Rwanda, Farawo wo mu Rwanda ntabwo afite imbaraga zirusha za Farawo wa Egypte. Ingabo ze zose zashiriye muri y'amazi, Farawo yasigaye wenyine. Igisigaye ni iki rero? Nuko ziriya ngabo muri kubona ziri kongera imibabaro ku Banyarwanda. Nuko buriya butegetsi muri kubona buri kongera imibabaro ku Banyarwanda. Hari igihe kizagera nuko bazafata inzira bakabahunga bakabakurikira. Ariko ijambo ry'Imana ratubwira ngo bazashira mu mazi Farawo asigare wenyine nibwo azamenya ko Imana ikomeye. Ntabwo rero ibikorwa biri kuba ku Banyarwanda akababaruka ari kwiyongera ku Banyarwanda kagomba kubaca intege, niko Imana ikora. Ahubwo biri mu nzira yo kugira ngo babohorwe, biri mu nzira yo kugira ngo kare akababaro barimo karangire, ahubwo bagomba guhagarara bemye kubera ko Imana yatangiye kubereka ko iri hafi kubakiza. Ntabwo rero bagomba kugira ubwoba ngo YouTube zizafungwa. YouTube nizifungwa hari ubundi buryo buzabaho. Nibafunga cyuma hari undi cyuma uzaza, nibafunga Tarisisi hari undi Tarisisi uzaza. Inzira zose Imana yarazifunguye, abanyarwanda ntibagire ubwoba, gutabarwa kwabo kuri hafi. Murakoze cyane. Kimwe mu kintu kigaragaza abantu batsinda kandi bagomba gutsinda kandi tugomba gutsinda ni ugushyira hamwe. Nagira ngo ngire akantu nongera ku byo Tarisisi avuze. Karibu rwose nta kibazo. Ariko mbwira n'abari kuri YouTube nti mukande no kuri like ariko niba mwabikuze rero. Ko ntabwo umusaza yaza kwicara ngo mwe muri kumura muvuga ngo urakoze muzehe
kugira ngo mumenye ko ibyiza yakoze ari uko nuko kanda kuri like nyine tukamenya ko mu muri nyuma avuze ikintu kijyanye na YouTube arega biriya no gushaka kubesha abantu batabyumva icyo bashobora gukora ni kimwe bashobora kuvuga bati YouTube atari sisi yakoze ibi nkuko basanzwe batekinika bakayihimbira birashoboka wenda nayo bakanayifunga ariko ntabwo aje kuvuga ngo bazahagarika YouTube kubera u Rwanda se muzarurebe no kukarita runga nikize u Rwanda se rutanga iki kuri YouTube ku buryo byatuma YouTube ihagarara ntishobora guhagarara kubera u Rwanda ikintu aje gukora nuko bafunga tarisisi nako bafunga YouTube ya tarisisi kandi bafunge niba yifungwa munsi azafunga YouTube yitwa Tarisisi TV afungura indi yitwa Emmanuel TV ibyo rero ntabwo YouTube izavuga ngo nongo ntabwo izamubuza kuvuga ngo ntabwo izamubwira ngo ntuzongere gufungura YouTube avuga ngo iyi sheni turayifunze kubera impamvu zinizi ariko ufite ubushobozi bwo gufungura indi nkayo ibyo si ikibazo niya Ishema TV bamufunze ariko David TV yahagurutse doko nokuvuga ngo ntabwo uwitwa Rashid yarabwiye ati muzatema umwungu vuki pera muteme ipera vuka umwembe muteme umwembe avuka izamuke ibyo rero bararushwa n'ubusa nibicare batuze na icyo nashaka kongeraho bwana Tarisisi murakoze cyane nagira ngo nibarize umuzehe matata hari ikintu gikomeye cyane ngira ngo utange nk'impanuro uratubwira impamvu icyo ubona kibitera ndetse n'ukibona inama watanga abanyarwanda bakunda kwitirira FPR ko ari tuma ngo baryana ngo ntibahuze ni igiki turebe muri diaspora ka turebe muri diaspora ko turi hanze ni igiki gituma abanyarwanda badahuza ngo duhuze imbaraga hamwe nk'ubu ngubu niba tuvuze ngo tujye gukora petition tubihurizeho niba tuvuze ngo ukabona nyine barashwanye barateranye hejuru kandi bari no hanze noneho nyuma barangiza njye bafata nk'ubugwari ubwo ni FPR yabatangije wowe ni igiki ubona gituma abanyarwanda badahuza imbaraga mu rugamba turiho ndetse n'izihe namba watanga urakoze cyane urakoze icyo kibazo ubajije kiyajyanye no muri ya topic mwatanze ururimi rubeshya abanyarwanda ikintu cya mbere kibagora ni uburyarya ni ukubeshyana n'ukwikunda n'ukugira udushyari n'ukururumba n'ukurebuzwa n'ukwifuza bya bindi bigaruka kuri rya shyari ribi aho kugira ngo ugire ishyaka ryo kwigana umuntu wakoze neza aho ukavuga uti uyu muntu yaba yabagaho twebwe tutagera ikirenge muke natwe tukazamuka tukajya hejuru aho kugira ngo murwaneye kugira ngo nawe mutere ikirenge mu cyuwo nguwo mugere hejuru muvuga muti uri yabaye intangarugero reka tuzamwigane natwe nk'ubu twebwe tuvuga Mandela niwe cyitegerezo wacu tukavuga Gandhi tukavuga Martin Luther King abo bantu ni abantu batatu uko bameze ntabwo bakomoka mu bwoko bw'abazungu abo bita rezo occidental hano umwe babiri ni abirabura umwe ni muri Amerika undi ni muri Afurika yo hepfo undi ni umuhindi abo bantu ntabwo ari dosushe occidental nogo ntabwo ari abantu babaye ibimenyane kubera ko barashe amabombe menshi barashishije indege n'abantu bakoresheje umutima nama wa kimuntu n'abantu babanye n'abandi bacisha make barorohera borohera abandi nibo abantu bakomeye cyane ku isabo ngabo mvuze Gandhi Mandela na Martin Luther King bafite bakunzwe ku isi baramenyekanye kandi nta muntu umwe bigeze bateribuye ntawe bakomerekeje ntawe bakwiye iryinyo ntawe baciye ugutwi abo bantu bose bakoresheje umunwa wabo bigisha umuntu bigisha koroherana bigisha ubuvandimwe ari nacyo gituma batsinze kubera iki bahise mu nzira z'Imana kuko Imana ni iki dusaba Imana yaturemye muri iryo shusho kugira ngo tube abantu tube kuba ibikoko tworoherane dufashanye umwe niba yikubise hasi undi amuterura amushyire ku rutugu wamusindagize niba umwe arwaye undi amurwaze ibyo rero nibyo twateshutseho mu Rwanda kubera ko twabonye abantu babi batwigisha ingeso mbi none bakatubwira ko uburyo bwo kubaho
le mode de vie, le mode d'emploi baduhaye la violence à la place de l'amour, à la place de la fraternité. Nukwako, aho kugira ngo bareke dukoresha ubuvandimwe, dukoresha ubuntu n'ubumuntu, batwigishe gukoresha ubugome, ubugome bw'intwaro, ubugome bw'ubugambanyi, ubugome bw'ikinyoma. Icyo kinyoma rero kikaba cyarongeye kikagaruka, uziko mu Rwanda bwirinda ati sinza aho mvuye sinza aho ngiye. Byanatumye no mu kigo cyacu cya Clear dushyiraho umuco wo kurwanya, dushyiraho umunsi tariki ya 21 yo kurwanya ikinyoma. Sinzi wenda mbivuze mbere, wenda wari kuza kubivugaho tujya kurangiza, ariko umugabo witwa Uwiringiyimana Yuvenali niwe muntu, niwe munyarwanda wa mbere wemeye gupfa, aranabyandika yemera ko yemeye gupfa kuko bamusabye kubeshya kugira ngo barebe ko yarokoka, ngo ntibabugire ibyo bamubeshyera bya ngo batazamufungisha arusha n'ibyo. Umugabo wahoze ari ministri mu Rwanda yayoboye ibigo biyobeye bikomeye nka Urutepeni, hano yaje kuburirwa irengero tariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 muri uyu kwezi turimo ejo bundi kwa gata ku cyumweru, tuzaba tumwibuka twibuka iyo tariki ya 21. Umuvandimwe yagize gutya akava mu rugo rwe, ntabwo twiye tumenya uko yavuye mu rugo rwe, yari yaraye mu rugo rwe. Umugore mu gitondo abyutse asanga umugabo yasize umuryango wa firigo ukinguye, bigaragara ko yagiye swati ku ngufu, cyangwa se yagiye hari umuntu umuhamagaye, cyangwa yagiye hari abantu bamujyanye. Nuko byagaragaye kuko ntabwo wasiga firigo ifunguye ngo uvuge ko wagiye uri mu mutuzo. Nuko kwa hari ikintu cyabaye kubera ko bari mu nzu nta bandi bantu bahari bakurikira, ngira ngo sinzi niba icyo gihe barabanaga n'abana babo cyangwa abana bari mu byumba bindi cyangwa barabaga ahandi. Urabuze amazu y'Iburayi hari igihe abari matoya bikaba ngombwa ko umuryango munini ugira amazu menshi bitewe n'abana bakuru bagacumbikira abandi batoya hirya no hino muri za koti zabo. Ariko najya nkubwira ko igituma tutumvikana ni uwo muco mubi wo kuryarya, ni uwo muco wo kutabwizanya ukuri, ni uwo muco wo gutekinika, wo guca mu gikari ukarimangatanya, ukazana amatiku, ukazimura ibyo bita le rumeur, ukagera n'igihe ugambana. Cya bindi twahoze tuvuga twatangireho by'abantu aho kugira ngo bakire umuhutu w'umucuruzi mwene wabo wari ukunzwe nabo bemera ko yari akunzwe, bamwakire bamwica aho kugira ngo bamwakire avuga ati reka ahubwo tumufashe yongera acuruze tumurebe ko yakongera kugira iduka nka rya rindi. Ubundi se ko ku isoko cyangwa muri karitsiye komensiyari hari amaduka menshi, hari ugeze ahomba kubera ko yabuze abakiriya, ariko umuntu akagira umururumba ati wabica bose akabamara ngasigara ncuruza njyenyine, nyamara bakubwiye ngo ucuruze wenyine ntabwo washobora guhaza abo bantu bose, kutabonera ibyangombwa, ntabwo wabona serivisi zihagije. Nicyo gituma abantu bahurira ku isoko bakahurira ari benshi, umwe akazana amandazi, undi akazana ibyayi, undi akazana imyenda, wowe wavuga se ngo wacuruza ibyo bintu byose wabishobora? Ni wa mururumba w'umunyarwanda rero gushaka kuvuga ngo mbigundire byose kandi utashoboye kubikora. Nibyo kibazo Kagame afite, arara adasinziriye, akaba yarisha abantu byaramurangiranye, akaba nta mahoro afite, ku buryo yatumye ngo abanyarwanda bose bajye barara amarondo kubera ko we Kagame afite ubwoba. Yasabye ko mu Rwanda hose abantu barara amarondo, ashyira amarondo y'imyuga, meze ubwoba bwaramwishe, bwamutesheje umutwe ku buryo akeka ko n'abandi bantu bagomba kugira ubwoba. Ubwo murumva kaga dufite muri diaspora rero, wa mutima mubi wa Kagame, wa wundi utuma arwana na Tom Byabagamba, wa wundi utuma ajya gushwana na n'umuntu wahoze ari directeur de cabinet we Frank Rusagara, au general Frank Rusagara, au colonel Tom Byabagamba, n'abandi bakaregeye abashwanye na Kayumba Nyamwasa, simvuze abaminisitiri banyuranye bahunze, simvuze ba Kanyarengwe bapfuye muri 2006 bagapfa batacyumvikana na Kagame byaragenze nabi, simvuze na muganga wavuraga Perezida Kagame Gasakure Emmanuel, tugaruke kuri ba Rwabukamba Venuste abacuruzi b'i Rwamagana bari barafashije Inkotanyi mu kazi kazo. Urondoye umubare w'abantu bose FPR yahemukiye, none se urumva ko nta wundi muderi bagira, nta rundi rugero rwiza bagira. Natwe rero baca umugani ngo umwe ruturutse bukuru bucyakwiriye hose. Ubwo nyine muri diaspora twazanye uwo munabi, tuzana urwo rugomo, tuzana iryo tekinika, tuzana kwa Kagambane, tuzana ubwo bunyamaswa, nibwo buturanga. Nicyo gituma duhora dushihagurana, dutukana, twarananiwe kumvikana. Murakoze cyane
Tarisisi ndumva muzee matata agerageje kudiagnostika cyangwa kuvumbura ikibazo dufite wenda nawe ufite icyo wacyongeraho ariko noneho bigende gute se tugubye turi utunyamaswa tumeze gutyo naho turi duterura amakarito koko nakabaye ngize amahirwe yo guhura na Tarisisi mugambanire tubigenze gute tubisohokemo gute iyo ndebye komunote z'abandi kabona nk'aba Kamerune sinzi imwe bwoho muri ubona ari abantu bari solidaire pe ubona ari abantu bahuje ukabona ubabona bari mu izo ndimi zabo kuba bazivuga mu mico yabitandukanye tubigenze gute abanyarwanda babigenze gute byibuze duhere kuri diaspora tureka tumwe turavuga ngo mu Rwanda ngo baritsikame tubigenze gute kuko ngo dushyire hamwe karibu Tarisisi. Urakoze Pacifique kongera kumbaza icyo kibazo. Mu Banyarwanda bagira umuco, Abanyarwanda twagiraga umuco wo kubana, abantu babaye mu Rwanda mbere y'uko inkotanyi zirwinjiramo bazi uburyo twabanaga, bazi uburyo Abanyarwanda batabaranaga mu bibazo, bazi uburyo Abanyarwanda mu gihe cy'iminsi mikuru Abanyarwanda batumiranaga bagasangira. Iyo waguturanye n'abaturanyi umuntu akakuzanira nk'inzoga ntabwo ashobora kuyinywa wenyine warabahamagaraga mugasangira. Iyo wabaga wabaze nk'ingumba nko mu gihe cy'umunsi mukuru ntiwaryaga wenyine wahagaho bagenzi bawe. Iyo wabaga wahingishije ukeneye nko kugira ngo abantu bagufashe kugira ngo uhinge ufite nk'imirima myinshi abantu bengaga inzoga bagahamagara abaturanyi bakaza bakabafasha bagahingira hamwe. Nukuvuga ngo umuco w'abanyarwanda twari dufite kwari ugushyira hamwe twarumvikanaga nta hantu na hamwe nigeze numva abantu bavuga ngo ntugiye kwa kana kariya hari ibibazo binibi dufitanye ibibazo bindi ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho byamunyangire ntabwo ibintu byo kwangana byigeze bibaho ibyo byose rero na gashya FPL yazaniye abanyarwanda nongereho ko mu Rwanda nta n'umuntu warogaga. Iyo habaga hari umuntu w'umuroza abanyarwanda bose babaga bamuzi bamuhaga akato bakavuga ati hariya hantu uriya muntu ariko mwumvise ko ubungubu mu Rwanda nta iyo ugiye gusangira n'umuntu ikirahure cyawe niba ugiye kuri toilette urakijyana ntabwo ushobora kujya gusura umuntu ngo abe yakwakira guza imanire nk'uko byagendaga bishoboka ubungubu ibyo byose ni agashya kazanywe na FPL mu Rwanda ntabwo rero iyo mico twayigiraga niyo yaje no hanze hano muri diaspora aho twahungiye twahunze twarumvikanaga ariko iyo mbuto mbi ya gishigisha njya nkunda kuvuga gishigisha bavuga ngo harimo gishigisha ntavura gishigisha ariwe FPL ni gukomeza kuza kuvangavanga abanyarwanda aho bari hose kugira ngo bekumvikane. Ikintu rero abanyarwanda basabwa ni ikihe nuko bagomba kwirinda gishigisha bagomba kurwanya gishigisha bivuye inyuma aho bamubonye bakamuha kato kubera ko ntago azanywa no kubaka azanywa no gusenya. Abanyarwanda rero dusanzwe tubana nk'uko twabitojwe mu mibereho yacu nitwirinda za mbuto mbi za tomati zaboze kuzitwegera ntabwo bumwe bwacu buzatandukana. Niba Abanyarwanda turi hanze diaspora tugenda dushwanishwa n'iyo mbuto mbi yavuye muri FPL ntabwo ari imbuto yari turimo kuko ntayo twagiraga. Icyo rero nabatangariza ni kimwe nuko mfite experience y'urugendo nakoze urugendo rwise inzira ndende aho twanyuze mu mashyamba duhigwa twicwa nakubwiza ukuri ko igihe cyose twari turi muri kariya kaga aho twageraga wabaga afite amazi abandi bayabuze twarasangiraga tugahererekana. Uwabaga yashoboye kubona umwumbati yahaga abandi bose uwashoboraga kugira icyo yashobora kubona cyose yaherezaga bagenzi be twabaga dufitanye urukundo rukomeye cyane. Ariko icyo nagutangariza cyo ni kimwe nuko tumaze kugera ahantu ntawe utwirukankana buri muntu agashobora kugira icyo akora agashobora gucuruza akabona ifaranga agashobora gushaka akazi akagira ifaranga aho hantu niho hantu hagenda hakurura ibibazo mu Banyarwanda ugasanga wa kwakwirejeka kwa wa ibyo nakwita nk'umurengwe ukaba ari utuzanira kongera gushwana kongera kugira amacakubiri nta kindi kibazo Abanyarwanda bafite n'icyo ngicyo. Ikintu rero ndi kubona nk'umuti dufite buriya FPL hari icyo yibeshyaho iyishe kutuvangavanga ikaza kudutesha kutuzanamo umutekano mukeya kiriya gihe dushyira nk'umutekano muke nibwo twiyegeranya nibwo twisuganya kugira ngo dushake ibisubizo.
buriya rero navuga ko FPR ibyikora ivuga ngo irashaka ngo kurimbura abanyarwanda ngo irashaka kubacecekesha kugira gute uko igende irushaho kudushyira mu bibazo niko turushaho kwiyegeranya kugira ngo dushake ibisubizo aba rero nabizeza ko nta mpungenge mfite ku macakubira ari hagati y'abantu hano hanze cyangwa mu gihugu kuko ibibazo dufite FPR igende dushyiraho bizagenda biduhuza ari ya macakubiri dufite azarangira kuko tugomba gushyira hamwe tugashaka ibisubizo mu gushaka ibisubizo rero nibyo bizaduhuza nimugira impungenge ko uwo mutekano muke ya FPR yadushyizemo uwo mwiryane tuzanamo aho ari uzadutandukanya ahubwo uzarushaho kuduhuza ahubwo ngewe nkeka ko kwirejeka ari byo bishobora gutuma dushwana ari byo dushobora gutuma tubyana kuko mu gihe FPR itatuvurunga ayo macakubiri nibwo agaragara iyi tuvurunze amacakubiri arahagara nikomeze rero ahubwo ibyo iri gukora nge navuga ko iri kudukorera akazi kubera ko buriya ahubwo irimo kuduhuza ubu ngubu igihe cyo gushyira hamwe kirageze nababwira ko rero nta mpungenge ngewe mfite ku macakubiri ari ku bantu kuko akababaro kazaduhuza ubwicanyi FPR dukorera buzaduhuza kandi tuzashyira hamwe tuzayikuraho urakoze cyane bonera arongera turebere commentaire ziri muri chat noneho nawe agira icyo bivugaho agire inama haba diaspora tureke wamukana ibyo bintu by'umurengwe dukora ibyo yagombye kugira ngo tudu niba twaravuye muri ayo mashyamba niba twaravuye mu nzira ndende twe kubiharira ba muzehe matika gusa buri wese ahaguruke niho ngo turi mu bikarito biremereye ngo turi mu biki twiteranya uragira icyo uha inama kuba diaspora karibu bonera ya bo leka leka none umanze ukamanze nagira icyo mvuga mbere yuko mbasomereza commentaire cyangwa uhisebo ko banza gusoma commentaire oya uko nta kibazo urabikora uko byumva nta kibazo okay ya ku bintu bivuzwe bijyanye na no kuba abantu bari hanze batumvikana mbibona rimwe na rimwe mbibonamo kwari ko bigomba kumera kubera iki kubera ko tarizisi akomoje kugerekeranye n'inzira ndende abanyarwanda bose twarahungabanye n'umugore n'umugabo bararebana ukabona ibintu byarazabye ntabwo rero ari abantu bataziranye wabona wavuga ngo bazicarana ngo bavugane neza cyane cyane ko ibi byose turimo tuvuga byakoze ku bantu bose abantu bose barapfushije hari abiciwe na FPR hari abiciwe n'intera hamwe noneho abo bantu rero iyo bahuriye hanze ikibazo kiravuka iyo ushatse kurwanya FPR umuntu wabuze uwe muri genocide ari kuvuga ati n'intera hamwe zamwishe kandi yari afite ibyiringiro ko ari FPR yamurokoye aba ati FPR yarandokoye ariko yarampemukiye ariko namwe mwaranyiciye rero nta position afite nde mfatanye nande ndeke nde ko bose ari abagome kandi ko kugwicanye yose n'umwicanye none ikibazo ni kwa kundi ufata ibintu ukabifata ukabirunda ku bantu uko wiboneye udashaka utavuze uti hariho intera hamwe hakabaho n'abanyarwanda hariho FPR hakabaho n'inkotanyi ko nge nemera ko ibice byose bigira abantu beza bikagira n'abantu babi kuba rero abantu barakomeretse muri cyo noneho ntekereza nk'umuntu wazengurutse Kongo akibona muri za mu bindi bihugu akaba yarageze nk'umuburayi urambwira ngo uzamuhuza n'umuntu wavuye muri Uganda afite intwara ari kuza ari kumwirukaho akamurenza Kongo nibaza bicarane ugire ngo bazaganira neza batuje ntabwo ari ibintu byoroshye ntabwo ari urugendo rugufi ibyo rero harimo ibintu by'ibikomere cyane ku bintu bijyanye no kuba abantu badashobora kumvikana ikindi noneho FPR izi neza yuko ukumvikana kw'abanyarwanda niko gutsindwa kwayo niba abanyarwanda bashyize hamwe FPR ziko yabitegetse biba byarangiye ni nayo mpamvu yakoze ku buryo itandukanya umuturanyi n'umuturanyi umugore n'umugabo umwana na nyina umwana na se ugasanga nta muntu uvuga rumwe n'undi ibyo rero
tubishize muri diaspora nibyo yakoze ku buryo yohereje yohereza abantu bakagenda ikintu kitwa association yose kigiye kuvuka FPR ngo bakore bishoboka akaba harimo umuntu akagenda kandi akabijya imbere byamara kugira gutya bigiye kuzamuka gato bigiye gufata agahita bikubita hasa akabishwanyuza FPR nokwikora uzagenda urebe haba mu ma societe civile haba mu mashyaka ya politique abo bantu ntibazigera babura noneho ikindi abantu bishyira hamwe ngo bajye kurwanya FPR ariko noneho bibagirwa ikintu kimwe bari gufatanya n'umuntu wahunze FPR ariko n'uwo muntu yahunze FPR kandi yari umusirikare muri FPR do muri make uwo muntu wahunze FPR yari umusirikare muri FPR nta nyungu afite yuko amahoro aza mu gihugu kuko azi neza ko umuze mahoro yaje mu gihugu na wazabazwa ibyo yakoze araza akababwira ati turi kumwe turafatanya ariko noneho yahindukiraga kubitamo kago ndihene yabona uko abitobye ati ibi bintu bitarire byajya mu buryo ejo akambaza ibyo nakoze akareba ukuntu yabitoba ubwo rero kugira ngo uvuye ngo abantu ngo hanze ngo diaspora ngo yakwihuza ntabwo bishoboka n'umuryango na famiye y'abantu bava indimwe umugore umugabo n'umugore n'abana ntabwo bose bashobora kumvikana ijana ku ijana kimwe ntabwo bishoboka ikintu cyambere abantu bagomba gukorana kugira ngo mbese inyungu tukurikiye ni iyihe icyo dushaka ni iki icyo dushaka ni uko u Rwanda rugira amahoro okay nirugira amahoro buri wese abeho n'undi abeho ntabwo dukeneye gukundana kugira ngo dushakire amahoro u Rwanda ariko dukeneye kugira ini vision ishobora kugira ayo iduhuriza ibyo rero niyo nkubwira ngo haragomba kuzaboneka abalideri ba nyabo bahaguruka bagafata ibintu mu biganza bakaba ati twe turagiye turakomeje tugiye gukora ibi ngibi naho abandi bo kuvuga ngo abo hanze hanze harimo abicanyi bagize ubwicanyi bagize uruhare muri genocide bishe abatutsi harimo n'abicanyi barimbuye abahutu kumbwira rero ngo abo bantu barabizi neza ko uko byagenda kose nubwo bavuga ngo kubabarira nge nemera ko kubabarira ari byo ariko kubabarira bitagira ubutabera nta kubabarira kuba kurimo umuntu nagenda ajya imbere y'ubutabera yemera ibyo yakoze anabisabira imbabazi n'abantu bamubabarire amanika amaboko ati rwose akubita amaguru amabuno hasi umugani wa ntuza ati rwose nsabye imbabazi mumbabarire nemeye ko nahemutse icyo gihe bamubabarire ariko byanyuze imbere y'ubutabera naho kuvuga ngo turakubabariye umubabariye se ngo yakoze iki kandi atemera n'ibyo yakoze ibyo rero ni ibintu bimwe mu bintu bishobora gutuma udashobora kuvuga ngo umuntu wese wicara agatekereza akavuga ngo abantu ngo buri hanze ngo abanyapolitiki bumvikana se mu biki ntabwo bakeneye gukundana hakeneye abalideri bagomba kujya imbere bagakora ibyo bakora abandi bakazabakurikira n'ibyo kuvuga ngo abantu bazicara bose bumvikane ibyo ntibibaho niyo baba ari abantu bavuga ngo ni abasirikare bakaba bagiye kuvuga bati tugiye ku rugamba runaka ntabwo abasirikare bose burya baba babyemeye ariko iyo babonye aba mbere bagiye barabadize twe turasigara he cyangwa ntidusiga turagira ibibazo bakaba uburyo kuvuga ngo reka tujyane nabo ibyo rero hakeneye iki hakeneye abalideri ba nyabo bo kugira ngo bazafate iya mbere bajye imbere y'abantu abazabakurikira bazakurikira abandi barorere ariko ntabwo ntihazagira unatekereza avuge ngo abantu ngo bashyira hamwe ngo bakagira gahunda imwe ntibibaho kandi harimo babanyabyaha kandi harimo n'abandi baje gusenya kuko badashaka ko ibintu bitungana byagenda byashoboka biteze ariko umunsi abalideri bazaboneka bakajya imbere bagafata ibintu bakaba ati ni babiri cyangwa batatu ibintu bakajya imbere nk'uko Muzehe Matata yahoze avuga atanga ingero z'aba Gandhi z'aba Martin Luther King z'aba z'uyu mupasiteri muri Amerika ni Luther King n'abandi benshi bagiye bakora akazi gakomeye harakenewe abantu ntabwo hakenewe abantu benshi kugira ngo ibyo bintu bikorwe nubwo yaba ari umwe afite ibitekerezo bizima ashobora kugira icyo ageza ku Banyarwanda ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo abantu ngo bazashyira hamwe bicare bumvikane ngo hanyuma ngo bagire ibyo bakora ntabwo bishoboka ndumva kuri ibyo ngibyo naba mpagarariye aho ngaho noneho tukaza ku
kureba abavandimwe bacu ariko nizere ko nari nababwiye nti mukande kuri ako kantu ka like turebe ko ibintu muri kubikunda kuko rimwe na rimwe niba urukurikira ikiganiro hanyuma ntutubwire ko wagikunze sebreke mwa muri momo mutera za commentaire ni byiza ariko nako ka like karakeneye kugira ngo abantu bamenye ko vurema ibintu mu bikunze alors ya ndabona bebeto oh ni babeto sorry babeto rwose yahageze nimo kwanditse avuga ati niwumva se nawe ikibazo dufite oh none se koko ni byinshi cyane ndumva ntasoma message zose ariko uyu aravuga ati ese kugeza iki gihe ubu uracyatinya gupfa ubu ni mugenzi we bwari kubwira ubu se abarimo bicwa bazira ubusa abarimo bicwa bazira ubusa n'imbwa zacu ati watinya wagira igihe cyane nikigera uzanapfa ati unutinyuka namara n'igihe kirekire ku gihe cyose kizagera uzapfa nuko ubwo nyine bari kubivugaho mari rukundo nawe ikaze ndabona aribwo nari nkubonyeho ati tarisisi n'ubundi ubucucu bwabo nibwo bwatumye bisenyeraho bisenyeraho karinga muri 59 ngaho rero ngayo nguko Georgette ati ntagara se Georgette wo kutangiye gutukana bite byawe ngaho byanagara bivana hano kuko twe twibereye mu byacu ariko nta kibazo ni uburenganzira bwawe Maridouce Bemba aho gati ngiyewe uzantumire ababibere mu biganiro byabo bo ndabona benshi bari mu biganiro ariko hari n'abagenda bashima ibyo turimo gukora ngo abahutu bamye ari ibigoryi baba we bakande rero uze ni ukuri ngo bikubite ariko bana yaje ati abahutu bamye ari ibigoryi bikubitirwa aho byicaye ibikaniganwa ijambo nk'imitungwa sinzi uko yabyanditse kandi bafite umunwa wo kuvuga n'amaboko yo kwirwanaho ati kuki rwose mudatera inkunga guverinoma ifite icyicaro mu buhungiryo maranga ufite rezoda ariko ntabwo buriya ndumva ibyo avuga arabivugana uburakari ntabwo ari ugutukana ntabwo arimo gutukana abivugana uburakari ati abantu barabakubita mwicaye bakabacira mu maso mwe nta kanwa mugira nuko Lola nawe ati abahutu se ko abahutu mubibasiye bite byanyura abahutu bamye koko bo ibyanyu ntababishobora uyu we yaje aje gutukana niyo mpamvu ari gukaza ngo abahutu ni ibigoryi ariko si koko ni ibigoryi wabidusobanurira ubutaha tuzaza dufungura n'umurongo wa ntuza umuntu akaza aho nyango byandike kuriya umurongo wa telefoni aza atubwira dusobanurira tubwira ukuntu abahutu ari ibigoryi naho ubugoryi bushingiye n'uwavuga ngo abatutsi ni ibigoryi nawe aza atubwira ati abatutsi ni ibigoryi kubera impamvu izi n'izi uko ibintu byo kujeneraliza nkunda kubipfa n'abantu cyane kubera ko nubwo avuga ngo umukobwa abumwe agatukisha bose ariko ntabwo umuntu ashobora gukora ikosa ngo uryitirire abantu bose niba Kagame ari umwicanyi n'abambari be ntabwo avuga ngo abatutsi bose ni abicanyi kuko bariya bagiye kuvugira uraye neza ni abatutsi babacika cumi ariko baravuze bati oya ibi ntiyabikoze ntabwo rero ushobora gufata
ushobora gufata abantu bose ngo ubitirire nubwo waba ari umuryango w'umugore n'umugabo n'abana ntabwo umuntu ashobora gukora icyaha ngo ukitirire abantu bose mu muryango ntabwo bishoboka ibi bintu dukunda gukora aya makosa cyane ariko nge nemeza ko ibyo ari byose utavuga ko hari abahutu bakora neza kamemo nubwo wakubita mu mavi hari abahutu bakora neza hari n'abatutsi bakora neza wenda bakananirwa cyangwa se bakabananiza ariko ibyo ari byose babagerageje kandi ubuze niwe muvuze ngo ni ibigo ubuze ushaka kumbwira ko muzeye matata ntakaza akora simwe muri kumushima none siyo muvuze muri ensemble mu mukuramo niyo mpamvu rero mutakagombye kugira gute uyu nguyu yaradusaba kujya muri guverinoma ikora mu buhungiro nuko yabonye ko hari ibitekerezo abona na padi none se niba yaramubonanye ibyo bitekerezo arita abantu ibigo ry'igute nuko nyine hari abantu bazima hariho n'ibigo ibyo byo ntababihakana ariko ikigo ry'umugihamagara ikigo ry'ubwacyo uko kimeze n'abazima mu bita bazima naho kubashyira mu gatebo kamwe ibyo bintu nge mbona kwabari gukabya ariko ibi ntabwo mbivugira abari hano muri chat gusa ndabivuga muri rusange kuko niko tumeze dukunda kuvuga ngo abantu niki ari n'ukuntu abantu bavuga ngo abanyarwanda n'ababeshyi nyamara wenda tugarutse no kurara amaterime bakunda kuvuga ngo umuntu yakubwira ngo sinzaho ngiye njyewe mfite ubundi buryo mbibonamo hari ubundi abanyarwanda nkuko barundi babivuga bakunda kubita ni nk'abagumya banga ni ukuvuga ngo na en principe umunyarwanda agirwa n'ibanga yakagombye kugira ikintu bita akabanga alors ntabwo ari kimwe n'umuzungu umuzungu murahura akakubwira n'ibyo utamubajije ariko ubundi no muri Afurika n'abirabura benshi ntabwo umuntu aje guhita kubwira ngo umuntu none se niba tarisi zagurutse wenda agiye gutereta inkumi urajya ngo muhure umubwire ngo ugiye gutereta naka nyine nibwo buryo bwo kudashaka kuvuga ibintu bye byose ariko ntekereza ko akenshi abatari ubugome babubiri inyuma ibyo ndabivugira ko hari n'ibihugu byinshi cyane muri Afurika ugira gutya ugasanga umuntu akubwiye ati no ibingibi nubwo byabimeze gutya nubwo waba unarwaye unarembye ariko ugomba kuvuga ngo sava kandi ari umuntu ukubwira ibyo rero kuvuga ngo ntabwo ari umuco w'abanyarwanda gusa kandi ntabwo nge mbibona ntabwo mbifata nk'aho ari ikintu cy'umwihariko cyo kuvuga ngo ni ibinyoma ni bishobora kuba ari wa muco abantu baba baratojwe nka buriya uriya mugore yavuga ngo ni tekinike donc n'abantu bose bakaba barabonye ko tekinike ari ikintu kizima ubwo rero ndumva nagusubiza ijambo ariko ubwo abandi bo turakomeza tubasuhuze ndetse ubwo kandi tubifuriza n'ibihe byiza ijambo ni ryawe Pacifique urakoze cyane tugeze mu mwanya wo gusoza hari ikintu gikomeye cyane nifuza ko umuntu usoza ndabaha iminota ibiri agarukaho ko uru rugamba rukeneye abarideri kandi rwose rwo kuko wa mugani ntabwo tuzafata abantu bose ngo tubasige amasenka nka muzeye matata twabonye ko yabaye umurideri yafashe urugamba kuva urugamba rwatangira turacyamufite Imana iracyamuturindiye ndagira ngo buri wese ahe agira ijambo abwira abarideri muri bino bihe bikomeye hari n'igihe umuntu yumva wa mugani ndayumva ari wenyine hari abarideri bari muri gereza hari abari muri diaspora hari n'abari hariya hasi bagifunze umunwa ariko ubu ngubu tugize rwose bavuze ibintu byakora nagira ngo rero buri muntu wese nyine afate ijambo ariko yiyaderesa kuri abo barideri dukeneye ba Gandhi ba Martin Luther King ba Dawidi abo bantu turabafite abanyarwanda n'intwarirega abanyarwanda n'intwari zabonetsemo ba Mushahidi ba Karasira n'abandi n'ibindi bihumbi birindwi byinshi bitarapfukamira bayari bahari karibu mugire icyo mubabwira dusoza buri wese afata iminota ibiri mpereye kuri muzehe matata karibu mumbabariye nagiye nyuzamo nasinzira kubera ntabwo naryamye nkaba rero njyewe icyishimishije ni uko muri urubyiruko muracyari bato hano wenda Tarisisi sinzi imyaka afite ariko ndabona mwebwe mwese mu byaje Tarisisi ntabwo ari mu kigero cy'abasaza nkanjye
Ari no numugabo w'igikwerere niba anakuze cyane niba yarahunze afite muri za 20 cyangwa 10 ningahe urumva ya njya numva asobanura ibintu Muze ntabwo ari myinshi cyane nduzo za 50 mu kwambere Aha urumva rero nyine uri umuna wanje uko ngiyewe ndi mu mwaka wa 70 urumva nyine rwose iyo ngerageza karindwi mba narakubyaye ahubwo mfite umwana w'imyaka 40 umukobwa wanjye mukuru afite imyaka 45 urumva rero nyine ko ntabwo wakererewe ntabwo nakererewe ariko jore ashaka no kutera mbere ikibazo rero mumbaje ni ikibazo kigoranye ariko kinoroshye gusubiza burya buri peuple yose buri gihugu cyose havuka intwari ahubwo zikamenyekana bitewe n'amajyambere ageze yo kuzimenyekanisha njyewe nkeka ko baca umugani mu kinyarwanda ngo bijya gushya birashyuha uwa byonyine mwararokotse muri ayo mahera yose mwaciyemo mwebwe turi hamwe n'abandi bagaragara hirya no hino bamutware bagatebuka igihe bumva abana bo muri jambo igihe bumva mbese intwari zirahari gusa hakaba igihe cyo kugira ngo intwari zigaragare kandi buri teka intwari zigaragara mu bikomeye nkeka yuko uko mubajije icyo kibazo ni nabaye nanjye nk'ugisubiza nagisubije kapiteni icyo gihe ari kapiteni kapiteni Manuel Nuzaski nzaba mwita Joseph ubu ni ukuriye serivisi za maneko zose niwe ukuriye amaperereza yose akaba rero icyo gihe namusanze muri demaye mutekerereza uko ibintu mbyumva mubwira yuko ndi mu bintu bya duradorome ndamubwira nti ndifuza yuko muhagarika ubwicanyi mugashaka abantu baburi urengero bakagaruka mu miryango yabo bafite abagore n'abana nicyo nje kugusaba kuko nyine umuntu urengerekeye umuntu ntabwo nemera ko abantu baburirwa irengero abantu bamburwa ibyabo mbese ndamutekereza twamaranye kuva niba nibuka neza numva naramugezeho hagati ya 5:00 na 6:00 nari mvuyirwa 100 niho nari nara tariki ya 16 z'ukwa 10 muri 94 icyo gihe FPL arimo kwica nyine icumu rivugiriza agafuni kavugiriza bamaze abantu noneho nje kumusaba kuna muri icumu nkuko nari nabisabye Kagame tariki ya 27 z'ukwezi kwa 8 muri 94 ko bose bariya bose ubuduhanganye narababwiye nabagezeho imbona nkubone baranzi barambonye amaso nkuko namwe murimo kundeba bo twaricaranye mu cyumba kimwe ndababwiye nti ibi n'ibi bigomba guhinduka Kagame namusabye ko akosora mvuga nti n'udakosoye tuzafatana mu ngoto murabizi ibyo birazwi bisubira mu nshuro nyinshi uyu mugabo rero we icyo arashaka kubivuga mbaho urugero kugira ngo ya minota 2 ntayirenza maze kumutekerereza agahinda k'abanyarwanda yarambaje atari ko wowe nta kibazo ufite wowe ntabwo wagutwara imodoka wowe ntanzu yawe batwaye kuki uvuze ibibazo by'abaturage wowe ntuvuge icyawe naramushubije navuga nti ngiye ibibazo byanjye biraremereye cyane ku buryo nabituye imana niyo ishobora byose nicyo gituma nyine nagerageje gukandira ku by'abandi nibyo binyoroheye nk'umunyantege nkeya nkanjye arandeba mu maso arambwira ngo yewe wa mugabo nguyo mu Rwanda tugira abantu 5 nkawe ngo ntabwo u Rwanda ruba rwaragize ibyago rwaguyemo mpita musubiza ako kanya ntibarahari ahubwo nuko wenda rimwe na rimwe tutazanabamenya kubera itangazamakuru kubera ko bimeze ntariko barahari ntigituma bahari nuko hari abarokotse abo barokotse bafite ababarokoye abo rero nibo bagabo bameze nkanjye kaba ari abo rero ndangirije nkaba nizera neza ko uru rugamba muzarusoza ejeje ubundi twatahuka cyangwa turi kumwe dufatanije twese nzi yuko muzarusoza hari n'abajya bazamo bakabatera ubwoba ngo navuga nkagendaho imana uriya muhungu ndumva nigendaho imana uyu wari ufite televiziyo ku mugaragaro shene yitwa ku mugaragaro muramwibuka ndumva nigendaho imana ni izina rye ngira ikirisitu ndaryibagiwe ariko urabona ko nk'uriya muhungu yavuga ko ari umututsi yavuye muri Congo araza aravuga arakora bamukoraho pression bagira gute agera n'igihe abasubiza ati njye bamoko jomanfu niwe wazanye terime yo kuvuga ngo nsanfu murumva bavuga iby'amoko
ariko urabona nyine ko bakomeje umuryango bamuteza umuryango bamuteza abavandimwe bagerije bamugonda ahitamo guceceka kugira ngo umuryango nyine bitagera kuri wenda ni Kigali bari bashyizeho ibintu by'amananiza muri make rero imirimbanyi muri urugamba hakenewe abarideri nimwe mwese buri muntu ku kigero cye kandi nzi neza ko muzagenda uko mugiye n'imyaka y'icumi imbere muzagenda murushaho kunoza uburideri bwanyu muzagenda murushaho kunoza urugamba muzamenya tekinike muzamenya strategi ku buryo bwose ntabwo nashidikanya neza kuri urugamba muzarutsinda murakoze murakoze cyane iminota yaturangiranye ariko ndagira ngo umwe kuri umwe Tarisisi na Boneri umunota umwe musangire munasoza murakoze ya murakoze ndagira ngo soze mvuga ko abarideri bahari kandi nsaba abanyarwanda ko muri kino gihe tumazemo muri bino bibazo bikomeye kuko burya umuntu mumenya mu bikomeye umuntu wakubaye hafi mu bikomeye akagutabara nta kindi aba yaguhishe burya aba yakweretse ko ari umurideri abanyarwanda rero bamaze iminsi bari kubona abarideri babo mu bibazo bimwe bikomeye turimo nibo bafite umwanya wo guha ingufu abo barideri bakaba bajya inyuma bakabashakira ingufu ikindi nakongeraho nuko nka ka kanyoni kabonye ishyamba riri gushya kakajya kajya ku mazi kakaza kakajunditse kakazagaciramo nubwo abandi bakagaye bakavuga ati buriya se uri kugira ute urakora iki karababwiye kati njyewe nakoze uruhare rwanjye namwe mukora urwanyu umunyarwanda wese aho ari nabe nka kariya kanyoni ashyireho uruhare rwe yazana utuzi dukeya yagira gute uriya muriro tuzawuzimya murakoze ya ndagira ngo nanjye mbabwire ngo nka wa muririmbyi yavuze ati nubwo nasigara ndumwe ndi njyenyine mu gihugu cyose ati nta cyambuza gukurikira nkavuga rero ni ibyo abantu bibwira bavuga ngo bacitse intege kumva ngo ejo ngo amashaka ngo yashwanye ngo bacitse intege ngo nibyo mukanya navugaga uko byagenda kose abarideri barahari ni benshi cyane ariko ikintu kibura gusa ni imbarutso ni ukuvuga ngo umunsi bazabona aho ibintu bipfira bakamenya ko ari abo bantu babisesekamo baza kubavangira bakamenya ko ari abo bantu bakoze amakosa batuma ibintu bitajya imbere bakamenya ko ari impamvu z'abantu ku giti cyabo inyungu bifitiye zituma ibintu bitagenda neza bazafata kwa kundi amasaka bayahura bakayagosora bakavana umurama cyangwa se urumamfu bakarukura mu ngano bazabikora ibintu bigende hanyuma hagira abashoboka bajya imbere ibintu babitunganye kuko nibyo ndi kuvuga nabisubiremo igihe cyose hazaba harimo aba bantu bakoze amahano aba bantu bikeka bafite ibyo bikeka aba bantu bavuga ngo FPR abahiga ariko wenda hari ikindi kibahishe nibo igihe tuzaba kubamenya tukamenya abaribo tukabashyira ku ruhande ubundi abantu bazakomeza kandi ibintu bazabigeraho cyane cyane ko urubyiruko kuko nkuko muzema atabivugaga rwarahagurutse ntabwo ibyo bintu byabo ntaho bahuriye nabyo nta nubwo tuzanabemerera kugira ngo bakomeze kudutoba njye ndatekereza ko igihe kizagera ibintu byose bitungane icyo nabwira abarideri rero ni ukuvuga ngo ufite intumbero ayikomeze atitaye kwabo ngabo badutobera batuvangira badufata amaguru ahasigaye urugamba tuzarutsinda murakoze murakoze cyane rero turabashimye abadukurikiye namwe mwese mwitabiriye ikiganiro Uwiteka abahe umugisha.